rero Rwanda National Congress muri mwe araba yumva batazi intego zayo intego sheshatu zihuriro nyarwanda RNC ya mbere ubuyobozi bushingiye ku mategeko na demokarasi ya kabiri amajyambere arambye kandi asange ya gatatu umwe n'ubwiyunge nyabwo ya kane umutekano w'abantu byabo ya gatanu ububanyi n'amahanga buboneye ya gatandatu itahuka ry'impunzi mu cyubahiro RNC viva viva RNC viva viva mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri mukaba muri kumwe nanjye shampani yanjye muri studio za radio itahuka bakunzi ba radio itahuka rero nk'uko mimenyereye kwa mbere n'umunsi tubagezaho ikiganiro ubukene n'imibereho mibi y'abaturage aho turebera hamwe muri rusange uko umunyarwanda yifashe mu rwanda umunyarwanda ameze ute mu rwanda umunyarwanda yifashe ate umunyarwanda ni ubukene gusa umunyarwanda arakennye umunyarwanda gukena kandi ntabwo ari ibindi bindi ni ugukena akeneshejwe na kariya gatsiko kayoboye u Rwanda kariya gatsiko gafata ibyo umunyarwanda byose kakabyiharira kariya gatsiko gafata n'ubuzima bw'abanyarwanda kakabubacuza kugira ngo gakunde kabacuze utwabo kariya gatsiko rero gakomeje rwose kuryamira abanyarwanda kariya gatsiko gakomeje kubuza abanyarwanda amahwema gakomeje kubuza abanyarwanda amajyana maza gakomeje kubacuza buri byose rwose abanyarwanda ntibanyakujya abanyarwanda ntibanyaguhwera abanyarwanda barakubititse rwose ngiye inzara ng'ibibazo byose ng'ibyo kubabuza amahoro ng'ibyo kubabuza kuba baryama ngo basinzire ni uguhora abanyarwanda birukanka abanyarwanda baricishwa inzara ku bushake abanyarwanda rubanda rwa gisese kurunguru rwose rwaragoye rwarakubititse abifite rero nyine bo muri ako gatsiko nibo bategeka nibo bafashe byose barikubira barangije nyine nuko umunyarwanda wa gisese kabarafata barahondagura ngo ubuzima rero bw'umunyarwanda abayeho muri rusange muri iki gihe abanyarwanda rero nimwebwe mu guhaguruka mukirwanaho nimwebwe mu guhaguruka kugira ngo muharanire uburenganzira bwanyu kuko uburenganzira buraharanirwa ntawe uzabibakorera mu cyimbo cyanyu nimwebwe mubabaye murabizi neza kubabaye ariwe ubanza urugi bakunzi ba radio itahuka rero reka ne kwizimba mu magambo tubirebere hamwe byose muri iki kiganiro ubukene n'imibereho mibi y'abaturage mutegurirwa kandi mukagezwaho na Bwana Edouard Kabagema. Bwana Edouard Kabagema, ijambo ni ryanyu. Urakoze cyane, ndagushimiye. Ndashima na Serge mufatanye ku buhanga bw'ibyuma, mudukora akazi keza cyane. Turashimira kandi abanyarwanda badukurikira, bakunda radio itahuka, bakunda ihuriro nyarwanda, bakunda ikiganiro cyacu mu buryo bw'umwihariko, bakunda kudukurikira. Baba abari imbere mu gihugu cyangwa se abari hanze y'u Rwanda nabo turabashuhuje kindi ndasuhuza abayoboke bacu bihuriro nyarwanda arinze aho hari hose ku isi cyane cyane nyine abari ku mugabane wa Afurika turabashuhuje cyane dusuhuze kandi n'abandi bose abanyarwanda bandi bakunda impinduka baharanira demokarasi barwanya akarengane bose turabashuhuje kandi tubifurije ikaze muri iki kiganiro cyacu uyu munsi tariki ya 16 z'ukwa gatanu 2022
ikiganiro cyacu rero kigizwe n'ingingo enye ariko zishobora kuba eshanu ntitubona igihe. Donc ingingo ya mbere tubaganiraho turareba ikibazo ubundi ikiganiro cyacu twakize ngo kunanirwa kwishyura inguzanyo byiyongera byaba ari ikimenyetso cy'ubukungu bwifashe neza. Impamvu ikiganiro cyacu twakize gutya nuko mwibuka ko mu biganiro bishize nk'ikiganiro bibiri bishize hari ikibazo twabonye kivuga ko u Rwanda leta y'u Rwanda igiye gusonera abaturage b'abandi bari mu bukene bukabije, bagiye kubasonera imyenda cyangwa se inguzanyo za VUP bahawe bananiwe kwishyura. None haje ikindi kibazo cy'uko ngo abubatse amazu y'imitamenwa yo gukodesha y'ubucuruzi y'ukodesha nabo bafite ikibazo ngo hari miliyari 500 ngo inguzanyo zingana miliyari 500 Banki Nasiyonali ibona ko ngo ari inguzanyo ziri mu kaga zishobora kutishyurwa, ariko ikibazo kikaba giterwa n'abantu cyane cyane bubatse ari amazu y'ubucuruzi iriya miturirwa niko bayita, ari amazu ya etage ari muri Kigali, amazu yo gucururizamo n'ibyo byose nabo ngo bafite ikibazo ntabwo bishyura kubera ko bigaragara ko nta bapangayi bafite. Kuko uramutse ufite abapangayi inzu z'ubucuruzi urazubaka, uramutse ubonye abapangayi bakwishyura nawe ukabasha kwishyura imyenda ya banki. None niba abo bantu rero ngo bateje ikibazo batishyura imyenda yabo ni ukubera ko babuze abapangayi. None twibaze imiti ko tubona abantu mu byiciro byo hasi cyane babandi bo bakene bari bagurizwa amafaranga y'ubusabusa muri za VUP batabasha kwishyura imyenda yabo, nabo abandi bo bakire cyane bubaka imiturirwa y'ugukodesha nabo ko batishyura imyenda yabo bimeze bi. Eswe ubukungu bw'igihugu bwaba buhagaze neza nk'uko babitubwira ko batubwira ko ubukungu bw'igihugu ngo buzamuka neza bwifashe neza? Eswe ko tubona abakene cyane n'abakire cyane bose banarwo kwishyura imyenda bafashe byaba ari ikimenyetso cyuko ubukungu buhagaze neza? Ahangaha ni ikibazo turi burebe. Indi ngingo turi burebe ni aho Ministre Gatete avuga ko rwose ubu ngubu yakataje, aravuga ko ngo agiye kugira gute kandi ukuntu yabyanditse ahubwo ndabivuga ngo ashaka kurandura Ministre Gatete na Minaloc ye ya ministeri ya interior ye ngo barashaka kurandura ruswa. Mutekereze Gatabazi icyo ari cyo muri kiriya gihugu, mutekereze umuntu wihaye gahunda yihaye umukoro cyangwa se simbizi umuhigo niba ari umuhigo simbizi ngo ashaka kurandura ruswa, kandi abashyigikira ruswa abakingira ikibaba abarya ruswa baba bakingira ikibaba mu Rwanda tuzi abari bo tuzi n'ububasha bafite. Eske iriya uriya mukoro Gatabazi yihaye ministeri Gatabazi yihaye azawushobora wo kurandura ruswa mu Rwanda tuzi neza abayirya bari bo n'abakingira ikibaba abarya ruswa abari bo, bira bintu azabishobora? Ibyo ngibyo turabireba mu ngingo ya kabiri. Twe twabuze ko gusa ari ugusetsa abantu ari nka byenda gusetsa ibyo ari kumwe gukora mbo. Ikindi ingingo turi buganire ni ikibazo cya uruzinduko rwa Papa Igoma. Uruzinduko rwa Papa Igoma uko ibitirire neza abona ko hagenda hazamo ibibazo bikomeye uhereye ku ntambara za M23 ukajya kuri kuba iterabwoba rishaka kuba muri kariya karere, urabona ko hari umuntu runaka ushaka gusabota kuburizamo urugendo rwa Papa Igoma. Yagomba gukora Igoma mu matariki abanza y'ukwezi kwa karindwi 2022. Muzi ko agomba kugikinja saka ajya n'Igoma, ariko ukurikiye ibibera muri kariya karere urabona ko hari umuntu runaka ushaka gusabota, ushaka kuburizamo urugendo rwa Papa Igoma. Turabiganira mu ngingo yacu ya gatatu. Ingingo ya kane turareba ikibazo cya n'information tubaha yuko uwitwa Mironko, murabona bita ngo Mironko Plastic Industries cyangwa se Mironko Francois Xavier, uriya uzwi ko yakoraga yarafite uruganda rukora ibintu bya plastique, ngo yareze leta y'u Rwanda ngo imwishyure miliyari 3 na miliyoni 800 z'amafaranga y'u Rwanda kubera ko ngo muri 93 94 yatsindiye isoko yahawe isoko
yo kugemura ibikoresho bya gisirikare abigemura leta y'u Rwanda arabigemura ariko ntibamwishyura mu ngenda mu mwenda iyo ngingo turayireba none yabareze rero mu rukiko rw'ibihugu bya Afrika y'Iburasirazuba ubwo ngubwo turareba ntabwo ni information tubaha ntabwo tujya muri detail ko ntazo dufite hano gusa n'ukugira ngo mumenye ko u Rwanda bararurega impande zose bararurega muri Amerika bararurega ahantu hose barimo kurega u Rwanda bo indi ngingo dushobora kurebaho n'utubona umwanya ni ngingo ijyanye n'ikibazo cy'amazi hari inkuru twabonye muri 2018 inkuru yavugaga ko ngo Gatete ambasaderi Gatete icyo gihe yari ministre w'ibikorwa remezo ministre Gatete yarakiri ministre w'ibikorwa remezo muri 2018 yaravuze ngo hari inkuru ivuga ngo reka ndinyibashakire inkuru ivuga ngo ministre Gatete yemeje ko mu mezi abiri muri Kigali hazaba hari amazi ahagije muri 2018 inkuru yo mu gihe ko mu kwitariki ya 24 z'ukwa kane 2018 uyu munsi rero nako muri reka nze mbashakire indi nkuru nanone isohoka yo mu gihe ko muyu yasohotse uyu munsi ivuga ko raporo y'umugenzuzi w'imari ya leta ivuga ko hari ibibazo bikomeye cyane mu mujyi wa Kigali nta mazi ahari kandi ambasaderi Gatete yatubwiraga ko akiri ministre w'ibikorwa remezo ngo mu kwezi kwa gatandatu 2018 ikibazo cy'amazi mu mujyi wa Kigali kizaba cyarakemutse none ahubwo uyu munsi ikibazo kirahari kirakomeye uko cyari kimeze muri 2018 ubwo ni ukugira ngo abanyarwanda bajya bumva abategetsi mu Rwanda bavuga ngo ibi ngibi bizabyarangiye muri uyu mwaka bizabyarangiye tariki iyi bizabyakemutse bajye babyihorera tudukuntu tubikurikirana tukabereka ko ari ibinyoma ari ibinyoma turareba iyi nkuru ku mwanya wa gatanu nitubona igihe yahagije reka rero tujye kuri ingingo ya mbere hari umutumirwa n'abashakiye ariko kugira ngo azabasobanurire kuri ingingo ariko ntabwo kubera ingorane cyangwa no kubera inshingano zindi afite mu Rwanda ntabwo yabashije kuboneka reka iyi ngingo tuganireho gatoya twavuze tuti kunanirwa kwishyura inguzanyo birimo kugenda byiyongera mu Rwanda byaba ari ikimenyetso cy'uko ubukungu bw'u Rwanda bwifashe neza buhagaze neza ahangaha nkuko nembeye mu kanya twaberetse inkuru ubushize twabaga mu biganiro twatanze nka bibiri bishize twakoze ikiganiro tubereka ukuntu irutsiro mu rutsiro ngo bababariye abantu abaturage bo baturage mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe bari mu bukene bukabije ngo bababariwe miliyoni zigeze kuri 108 ngirengwa hari imibare nyibuka neza ni hafi miliyoni 100 we 140 ngaha simbizi imenye ni 147 simbizi ni miliyoni nyinshi tukazenze miliyoni 100 abo baturage mu rutsiro bafashe barahomba bavuga wende bazakora imishinga bazagira gute barahomba bananirwa kuzishyura noneho kubera ko abantu bari mu bukene bukabije leta ibura icyo babavanaho ibura ukuntu yabishyuza noneho ihitamo kuzibababarira kuzibasonera no muri Rubavu niko byagenze no muri Rubavu mbya ari miliyoni 99 babasonera simbizi neza ariko iyo urebye neza ubona ko ahombi mu Rubavu no mu Rutsiro abaturage baho ubiteranyirwa ubona baraba barasonewe miliyoni zigera hafi kuri 200 z'amafaranga y'u Rwanda kubera ko batabasha kuzishyura ni abantu babaguje amafaranga make cyane yo gukora twatushinga dutoya dushinga duto cyane cyane two mu giturage ariko barahombye noneho bamwe bavuga ko ari COVID-19 n'iki byose ariko ibyo ariyo byose ntabwo babashije kwishyura imyenda ya VUP bafashe yari imyenda yo kubafasha ngo kuvana wenda mu cyiciro cy'ubukene cyane bajyana bajya mu kindi cyiciro ibyo ngibyo twabikoze ikiganiro noneho icyaje angaha gishyaje nuko ntabwo ari abakene cyane bo ikindi umuntu yavuga mbere yuko njya kuri iki cyiciro kindi nuko muri izo nkuru batubwiraga ko hari gahunda y'uko mu Rwanda hose abantu bari mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe cyangwa se icyiciro cy'abantu bari mu bukene bukabije bafata iyo myenda ya VUP kugira ngo wenda biteze imbere bave mu wenda mu cyiciro cyo hasi cyane bajye mu kindi cyiciro bakora utuntu twa business bareba ikintu cyabazamura noneho bagahomba murumva ko niba
ntabwo ari abo mu rutsiro nabo mu rubavu gusa bahomba n'umutundi ture barahomba urumva ko bari hari gahunda yuko abo bose bazabasonera iyo myenda yabo urumva ko ni ibintu bireba u Rwanda hose mwumva nimufate mu turere tubiri tufite uturere 30 niba mu turere tubiri basoneye abaturage abo ngabo bafashe imyenda bakananirwa kuyishyura bakabasonera imyenda ya miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda none mushyire mu turere 30 murumva icyo ari cyo urumva ko ni amafaranga menshi noneho ubwo tuvuye ku bantu bakenye cyane tugere no ku bantu bifashije abantu bifashije ni abahe rero ni inkuru yasohotse mu gihe komu ivuga ko ngo hari miliyari 500 reka nze iyo nkuru nyishake ngo zifite ikibazo cyo zishobora kutishyurwa kubera ko ndayibonye inkuru yo mu gihe ko mu itariki ya 14/5/2022 iyo nkuru iravuga ngo inguzanyo zikabakaba miliyari 500 ziri mu byago ni ukuvuga ngo ni inguzanyo zishobora kutishyurwa kutishyurwa doko ni ikibazo urumva ko turabona ko abantu bahasi cyane nibo twahereho baba ni bari mu bukene bukabere cyane bananiwe kwishyura inguzanyo zabo barazinaniwe ngombwa ko leta izibasonera kuko bananiwe kwishyura kandi leta ntiyabona ukuntu ibishyuza nta kintu batunze nta kintu bagira irazibarekera irazibasonera n'abantu bakennye cyane kandi bo ntabwo baguje amafaranga menshi baguze udufaranga dukeya 100,000 cyangwa se 30,000 amafaranga makeya yo gukora tu business dutoya two gucuruza avoka two gucuruza ikigage two kugira gute two korora inkoko utuntu muto ngutu kwa ariko barahombye neza babura ubwishyu leta ibura ikintu yabavanaho noneho iba oblige yo kubasonera iyo myenda yabo mu Rwanda hose hari gahunda yuko abo bantu bose bazasonera umva ko ni abantu benshi cyane kamemo bo none tugeze aho batubwira bati hari izindi 500,000 abantu baranuki abo bantu ni bande d'abord sinshaka kujya muri detail nyinshi nuko muri iyi nkuru baratubwira ko izo nguzanyo ziri mu byago beneri ivuga ko hari ibyago byinshi by'uko izo nguzanyo za miliyari 500 abantu bananirwa kuzishyura inkuru ivuga ko ikibazo gihari ko ari inzu zubakwa ziri mu bitera ibibazo ziriya nzu zikodeshwa z'ubucuruzi abantu bubaka inzu bagashyiramo ibyuma kugira ngo abantu bazaze bazifate babicururizemo bajye bishyura ubu nuvuga ko ari ziriya nzu za ndende ziri Kigali mubona bavuga ngo ni imiturirwa aho ngaho ni abo ngabo ngo bateza ikibazo cy'uko bananiwe kwishyura akaba ari byo bituma iriya myenda y'abantu batishyura donc igenda izamuka cyane ikibazo cyane cyane ngo kiri muri bari abantu bubatse ayo mazu yo gukodesha niho ngo ikibazo ubwo ni beneri bivuga ntabwo ari bivuga urumva ko iyo ndi kategori y'abantu urumva ko n'abantu bafashe amamiliyoni menshi kugira ngo bubake ari amazu maremare noneho bakatemo ibyumba abantu bajye baza gukodesha urumva ko nibo batari kubasha kwishyura ubu ngubu ariko twabonye ko no mu baturage abandi bakennye cyane nabo bananiwe kwishyura bakabasonera urumva ko kunanirwa kwishyura biri hasi cyane no hejuru wenda nuko wenda mu cyiciro cyo hagati nabyo birahari usibye ko inkuru dufite gusa nizo hasi cyane no hejuru cyane urumva ko ahangaha ni birekana ko harimo ikibazo gikomeye noneho rero muri beneri ngo hari umuntu ushinzwe umuyobozi wo muri beneri ushinzwe iby'imari niba ngo yitwa Uwase Simbizi nubwo ari izina rimeze nk'Uwase ngo yavuze ko ngo hari ngo yasobanuye ko hari imishinga iba itarizwe neza ku buryo abantu bakora imishinga noneho inyungu bavanyemo zikananirwa kwishyura inguzanyo bafashe atanga urugero rw'ayo mazu yubakwa avuga ko ari amazu nyine bubaka muri Kigali maremare y'imiturirwa ariyo atera ikibazo wenda ashobora kuba atari n'imiturirwa ariko ari amazu y'ubukodesha kwa bubaka mu rwego rwo gukodesha ariyo atera ikibazo banyirayo bananirwa kwishyura inguzanyo kubera ko ntabwo kugira ngo bananirwe kwishyura inguzanyo icyo ni ikintu cyumve mu cyumve neza ayo mazu baramutse bayubatse arayo gukodesha bafashe inguzanyo za banki bakayubaka arayo gukodesha baramutse babonye abantu bayakodesha nta kibazo cyabaho kubera ko bajya bakodesha bakishyura na ba nyina amazu nyine bakishyura banki kuko baba bafite abapangaye ariko niba bananirwa kwishyura banki bariya ba nyina amazu ni ukubera ko babuze abapangaye nta kindi gisobanuro bo
doko nubako babu za wapanga aliko wakari ni chiba zonji fitanye isano ni chichi bo uyu muntu rero mbere yuko tujya ku ruhare rwa leta y'u Rwanda muri iki kibazo uyu muntu wo muri Banki Nasiyonali agomba kuba yitwa Uwase mushinzwe ibintu by'imari avuga ko ngo we umwanzuro atanga igisubizo atanga ngo nuko hashyirwaho ikigega nzahura bukungu kizafasha aba bantu bubatse amazu manini yo gukodesha amazu wenda maremare cyangwa se abazo gukodesha noneho bakabura ubwishyu ugurumba niyo ntuzari gutanga rero anabigereranya aravuga ati nkuko habonetse ikigega nzahura bukungu cyafashije abantu mu mahoteli ngo nabangaba bagombye gushyirwaho ikigega nzahura bukungu kibafasha kwishyura inguzanyo aha rero hari mu kibazo gikomeye cyane kamemo kuko niba umuntu abantu bafashe amafaranga bakubaka amazu baka wenda imishinga yabo bakayiga nabi bakubaka amazu bakabura abayakodesha noneho baravuga ngo babashyireho adabora abantu nibande n'abantu mu gatsiko ko nibubaka iriya miturirwa n'abantu mu gatsiko bwa mbere bafashe amafaranga bashyize ikigega nzahurabukungu bafata amakredi azishyirwa n'abanyarwanda bose mu izina rya leta y'u Rwanda ayo makredi bayaha amahoteli yabo icyo ngicyo murakizi bayashyira no muri amabisi yabo za sosiyete zitwara abantu transport public niho bayashyize murabyibuka muzi ko amahoteli na transport public nayo byose ni by'agatsiko kuko icyo kigega cyari kirimo miliyari ijana amahoteli nayo mabisi atwara abantu mu buryo bwa rusange byihariye 70% kwijana byafashe miliyari 70% kuri miliyari ijana zo mu kigega ngo noneho ubu ngubu ikintu bagiye gukora kuko imitamenwa ni yabo nibo bantu bubaka amazu nibo bafashe ayo makereda aremereye ngo bakare amazu bashaka kuyakodesha ngo abantu bagiye wenda bayacuruzamo n'iki byose none babuze abakiriya bashaka kwishyiraho ikintu kigega none kizaza kandi ikigega urumva ko kizaza ayo mafaranga wenda leta izayaguza mu mahanga mu izina rya leta y'u Rwanda azishyirwa n'abanyarwanda bose ariko aya mafaranga aze ngo gutera inkunga abo bantu bo mu gatsiko bubatse iriya miturirwa n'ayo mazu yandi baba barubatse ngo yo gukodesha akabura abakiriya babahe ngo babatere inkunga muri izo nguzanyo bafashe mu izina rya leta y'u Rwanda cyangwa se mu izina ry'abaturage bose aha nta kibazo gikomeye kubona bakora karikire nabi bagakora bo bagakora imishinga yabo nabi yabapfana bagafata amafaranga ya leta bakajya kwiha inguzanyo yo kugira ngo ibafashe kwishyura inguzanyo ahangaha harimo ikibazo gikomeye cyane noneho rero ahangaha hari indi nkuru yasohotse isa naho yerekana yasaga nkaho itanga umuburo w'ibizavu iyo nkuru ndumva ari ikanzu nyishake iyo nkuru yavugaga iki yavugaga ngo ikanzu nyibashakire nayo iyo nkuru niyo mu gihe ko mu itariki ya 11 tariki ya 11 zo kwa kane 2022 iyo nkuru yavuga ngo umuvuduko utajyanye n'ibikenewe ninde wabazwa ikibazo cy'inzu z'ubucuruzi zibura abakiriya i Kigali iyo ni inkuru yo mu gihe ko urumva ko ahanga iyi nkuru niyo yabanje yerekanaga ko hari amazu yubakwa mu mujyi wa Kigali arenze kure abayakeneye donc bubaka amazu menshi ariko abakiriya ni bakeya urumva ko ibyo birumvikana ko bazahomba bakarara kwishyura imyenda bafashe yo kubaka ayo mazu donc amakredi yabo ntibabashe kwishyura kubera ko bubaka amazu menshi cyane paraporo y'abayakeneye abayakeneye ni bakeya ariko amazu ni menshi cyane kandi bagumya bakubaka ahangaha rero ni ikibazo kigaragara kandi cyagaragaye kuva kera mu myaka yashize gusa leta aho kugira ngo ikore regulation ivuga iti abakeneye wenda amazu y'ubucuruzi akenewe n'umubare uyu n'uyu n'uyu mwubake amazu ajyanye umubare ujya guhura n'amazu akenewe bo bafite ukuntu bakoze cya gishwanyo mbonera ngo ahazajya ngo amazu y'ubucuruzi ibiki byose ngo amazu y'ubucuruzi hirya no hino gishwanyo mbonera haba Gitarama Butare ku Kibuye ahantu hose cyane cyane mu mujyi wa Kigali noneho abayobozi ba politiki abayobozi
bo mu nzego wenda z'umujyi wa Kigali bagashishikariza abashoramari kubaka amahoteli, kubaka amazu y'ubucuruzi kugira ngo igishushanyo mbonera leta yakoze gishyirwe mu bikorwa. Ariko abo bacuruzi bashishikari wenda nabwo bayenda bayenda baravuga bati ushaka kubaka ibikorwa remezo ibi nibi nibi, niba ushaka kubaka amazu y'ubucuruzi naya naya, wowe wenda bazakoreza kubona inguzanyo, bakabashishikariza kubaka ayo mazu y'ubucuruzi, kubaka amahoteli. Ariko kandi ayo mazu y'ubucuruzi ayo mahoteli akaba adafite abakiriya. Hari hoteli mwibuke ayitwa Ingoma, ariko atari Ingoma ya Butare, Ingoma ya Kibungo ngire ngo, cyangwa se Ngoma ni umunya ariko bahita. Hari hoteli yahuzuye ngo yatwaye miliyari 3 imara imyaka 3 yarabuze abantu bayijyamo ndongo bayikodesha kwa yaruzuye itwaye miliyari 3 ariko iberaho ngaho yarabuze umuntu uyikodesha iraho ngaho. Ariko kandi ugatangazwa nuko na za hariya za Gitarama za Muhanga ubona nabo ngo batanze imihigo yo kubaka hoteli, nkaho kubaka hoteli ari itegeko muri buri karere, bisa nkaho ari imihigo ya politike bafashe ko buri karere kagomba kugira hoteli. Kandi beza ababanje kuzubaka zabuza abakiriya, ariko abandi bagakomeza ukabona ko leta ishyiramo igitutu ngo abacuruzi bari muri karere nibishyira hagati nibishyira hamwe, abo mu Ruhango ab'Igitarama abo ku Kamonyi bishyira hamwe bubake hoteli igaragara ngo Igitarama. None kawuze ko abazubatse mbere abo za Ngoma na hose ni za Kigali ko zidafite abakiriya, taux d'occupation ari nteya, donc amahoteli atabona abantu bahagize atari occupé. Kuki bashishikariza utundi turere kugumya kubaka amahoteli kandi bazi neza ko nayo yubatswe amahoteli yubatswe adafite abakiriya bahagije? Ahongaho ni ikibazo gikomeye. Bo n'aya mazu rero y'ubucuruzi wumva ko babashishikariza kuyubaka ngo kugira ngo igishushanyo mbonera leta yakoze ngo mbega umujyi ugaragare neza, hari ibihuru bahave bubaka amahoteli babone ko umujyi wakuze wabaye munini. Ariko urumva ko ibyo no gukina n'amafaranga y'abandi, dongo wowe wakoze igishushanyo mbonera urasenye ku muntu ngo afate umwenda yubake kugira ngo icyo gishushanyo mbonera wakoze kishyirwe mu bikorwa, usange umujyi usa neza nkuko wawuteganyije mu mpapuro, ariko uwo muntu umushyize ibibazo kubera ko azafata umwenda kandi nanirwo kwishyura ntabwo ari leta izamwishyurira, ntabwo ari wowe wamushishikarije kubaka ayo mazu uzamwishyurira. No, ibyo bizaterwa cyamunara abigwemo, usange niba yafashe miliyoni 900 usange ibintu yakoze wenda ibyo yubatse bibuza abakiriya babiteje cyamunara, wenda avanyemo miliyoni 300 400 usange abihombeye masiga yishyura imyenda ya banki nta kintu byamumariye. Urumva ko ahangaha rero leta nayo ifitemo uruhare gukora nta regulation ikora kugira ngo ihuze ibyubakwa, donc ibikenewe amazu akenewe areba umubare w'abantu bakeneye amazu yahuze n'ibyubakwa, donc hatubakwa amazu menshi par rapport y'abayakeneye. Leta niyo yagombye gukora iyo regulation ikareba ikavuga iti mwubake umubare w'amazu ungana gutya, kuko mwubatse menshi ntabwo yabona abayafata ntabwo yabona abayakodesha. Leta ntayikora, aho kugira ngo ikore icyo kintu ikore regulation yo ishishikariza abantu kubaka guhora bubaka amazu kugira ngo igishushanyo mbonera ngo kigerweho umujyi use neza ngo haboneke amazu menshi y'umutu, ariko umva abantu babihomberamo. None bigeze naho ubona batabasha kwishyura inguzanyo kubera ko babuze abakiriya, kandi ibyo ni ibintu ntabwo ari ibintu bitunguranye kubera ko barababwiye bati nka zira nkuru zavuga ziti biragaragara ko umuvuduko wo kubaka amazu utajyanye n'umuvuduko w'abayakeneye. Abayakeneye ni makeye ariko amazu ni menshi cyane par rapport y'abayakeneye. Urumva ko ntaki ingaruka za nyizi nta zindi. Noneho umuntu akibaza ati ko abubaka amazu iyo babuze abakiriya yo kuyakodesha, noneho nabo banyina amazu bakananirwa kwishyura inguzanyo, eske ni ikimenyetso cy'ubukungu bumeze neza? Murabona ko bahora batubwira ngo muri 2021 ngo ubukungu ngo bwiyongereho 10.9% ngire ngo abantu benshi barashe kuje bavote ku bukungu muvuga bwiyongereye ko twa ko COVID-19 yadusize iheruheru twashonje twakenye twapfuye. Ubwo bukungu n'ubwanyu bwiyongereye twe ntago ari ubwacu, ubwo nubwo mu gatsiko abantu baragiye babivuga bati ubwo bukungu muvuga ko bwiyongereye, nta bukungu bwiyongereye 10% murabeshya.
bo noneho ariko nira tubwiye ko ibyo batubwira libyo iyo batubwiye ko ubukungu bwiyongera 10% nuko ko activity economic nazo zabaye donc ni ubukungu bwiyongera 10% ni byinshi cyane nuko uvuga ngo abantu baracuruza bakunguka business zikiyongera bagafungura ndetse za sekuritari zindi abakangaje abantu benshi bikabuminga abantu bakabona akazi ufite iduka aho kugira ngo abafunga amaduka ahubwo amaduka agenda yiyongera ndetse abantu bagakenera bakabura naho bakorera kubera ko ubukungu buba bukora cyane vuba vuba abantu bacuruza abandi bagura bikazamuka ubwo nicyo baba bashaka kutwereka ko ubukungu bwiyongereye 10% ndongo ntabwo rero niba batweretse ko ubukungu bwiyongereye 10% ntabwo bisobanuka ko batwereka ko ahubwo abantu bafite amazu y'ubucuruzi babuze abakiriya bakaba bafite miliyari 500 baranuye kwishyura ziri mu manegeka cyangwa se ziri mu byago zo kutishyura urumva kandi aba baratubeshye urumva ko bahafite babivuyemo kubeshya abantu ngo ubukungu bumeze neza bwifashe neza birongera 10% warangiza kugahindukira ukabereka ko abantu bacuru bafite amazu y'ubucuruzi babuze abayakodesha nabo bananirwa kwishyura amakredi wivuyemo wekanye ko wabeshyaga ko ubucuruzi ko ubukungu bukora kandi budakora ko iyo bukora ntabwo bari abacuruzi bari bubatse ari amazu ntabwo babura abakiriya babona abakiriya nabo bakishyura amakredi kuko ubukungu babukora neza urumva ko hanga handi ni ikinyoma gikomeye hari n'ahandi batubwiye ngo batwereka ko ubushomeri bwiyongera cyane cyane mu rubyiruko kandi barangiza bakatwereka ko ngo ubukungu bwiyongera uzi ubukungu buriyongera none na shomaje ikiyongera iyo ubukungu bwiyongera shomaje iragabanuka ibyo ni ibintu byumvikana ariko umva ko abantu nta rimwe na rimwe bajya binyuramo urumva ko umuntu watubwiye ngo muri 2021 ubukungu bwariyongera 10% yarangiza akatwereka ko abaturage mu Rwanda hose abaturage bo mu byiciro byo hasi barananiwe kwishyura imyenda yabo bakageza leta ikagera naho ibasonera urumva ko iyo ubukungu bwakoraga neza n'abaturage bari abo hasi ucuruza agataro nawe yakunguka ufite business yo inkoko gucuruza ikigage gucuruza urwagwa gucuruza jose pakwa abubaka bose byakunda bakora bakunguka bakaza kwishyura inguzanyo zabo ariko niba bose barahombye iyo myenda bafashe ngo ya VUP bakananirwa kuyishyura business bateganyaga zigahomba bikarangira leta ikageraho ibasore n'imyenda nubwo ko no mu giturage hasi nta kigenda kuko ubukungu ntibukora activity economic ntazihari iyo zihaba nabo baturage ntago bari guhomba ucuruza urwaga bayarungutse ucuruza ikigaja kunguka ucuruza umunyumbati ku muhanda kunguka ucuruza sepa kwa utuntu twose bakora uboha ibitebo uboha sepa kwa bose bacuruza bakunguka yaba activity zari zihari ariko niba barahombye inguzanyo zose mu Rwanda hose bari abaturage bo hasi bafashe zarahombye bakanirwa kwishyura nibyerekana ko no mu giturage economy idakora numva ko tubonye ko no mu mugi ntabwo economy ikora kubera ko iyi ibikora nkuko batubwira ngo ubukungu bwiyongereye 10% activity economic zarakoze mu mugi abantu bagacuruza bakunguka bagakenera amazu bakodesha bakakodesha niya banyira amazu nabo bakishyura imyenda ibintu bigafunksiona kwa ariko kubona haboneka miliyari 500 z'imyenda abantu batabashije kwishyura kandi bakatubwira ko akenshi bari abantu bafite amazu ubwo byerekana yuko amazu yabo adakodeshwa niba amazu yabo adakodeshwa ni ukuvuga ko ekonomi idakora activity economic ntazihari abantu barafunze ntibacuruza imiryango yarafunze ahangaha rero urumva ko ni ikimenyetso cy'uko kuko ukuranirwa kwishyura imyenda ni ikimenyetso cy'uko ubukungu budakora butifashe neza bikanyumuza ari byo bahora batubwira ngo ubukungu bwarazamutse 10% ngo bwifashe neza kuko iyo bwakoraga ntabwo twabona abantu ari mu giturage ari mu mugi abantu bananirwa kwishyura imyenda bakageraho basonera cyangwa se bakageraho bitabaza leta ngo nize ishake ikigega cyo kubagoba urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane reka ndekere aho ngaho ndebe niba hari umuntu turi kumwe ndebe mushimi waba unyumva twari ndagukurikiye ndakumva okay gize imana mushimiye urahari wakoze kuza mu kiganiro twari tugukumbuye wari umaze iminsi ariko ubwo ni bikarito ubona abari mu bikarito birumvikana kugira ngo abashe kubaho reka ngo ijambo usuhuze abatwumva noneho niba wakurikiye ingingo
ya mbere utange na commentaire gushimiye koze cyane reka mbanze ngusuhuze gutegura iki kiganiro kana kigezaho kuba kunzi ba baraditahuka ndagusuhuza cyane nsuhuze na Serge na Chantal Nyange ku banga bw'ibyuma nsuhuza batwumva bose badukurikira abakunda ihuriro nyarwanda muri rusange n'abanyarwanda bose muri rusange ubwo ndizera ko turagira ikiganiro kiza rero Edouard numvise ingingo wari wavuzeho mu byukuri ni ingingo isa nkaho igera ku baturage cyane nkuko batangiye uvuga ko ngo basomeye umwenda bari abantu bakora muri VUP nge numvise ari ibintu ahubwo bari baratinze ntabwo ari na ngombwa kubasonera kubera ko n'ubundi iyo ubona nyine batazakwishyura se wabigenza ute ni nko kubabwira ati nta ndabona nategereje ntacyo nzabakuraho bityo no kwijyanira mu nyine ntibirirwa bategereza ngo bazabishyura ariko ikibazo gikomeye nuko badashobora kwishyura nyine na amafaranga bakorera nayo bakora muri VUP nta kintu ashobora kubamarira nabo nta batunga urumva ni ibintu nakazi kadashobora kuvamo amafaranga ngo urye utunge umuryango wewe wanakwishyura umwenda ibyo byose rero ahubwo bari baratinzwe niko ntekereza ariko nkuko bivuze ko byabaye muri Rutsiro na Rubavuho nyine ariko buri igihugu cyose niko bimeze ubwo rero ahubwo umuntu yakibaza tese amafaranga yiri ya leta izagiye avana hehe kubera yuko urumva niba isoneye abantu amafaranga bagomba kwishyura mu mishinga yabo bari barapanze hari uburyo bari barapanze yuko aza nibishyura azagaruka mu nyine mu mutungo wa leta ariko ubwo nkaho ngaho hagiye muri negative ariko nyine ubwo abaturage nta n'icyo bamarira kubera ko babara yariye nta n'icyo abungura urumva nabwo nta nubwo gutiyenda babana bari baragwingiye barayenda barabona icyo kurya babantu bari barashonje barabona udufaranga twisumbuyeho cyangwa se uwari warakoze agashinga gatoya no ubwo yariwe kera nyine ubu ngubwo bwaguye mu mazi ariko ubwo abaturage bajye bavuga bati baradukoreye baradusoneye ariko nta mu byukuri nta kintu bivuze ya ubwo rero bizana ku cyo kintu cyo ni cyerekana ko bahombye mu byukuri ni nkokorera mu gihombo byo ngibyo bo byo ni cyo kubaruvuze cyo kubaka amazu birumvikana amazu uyo ukoze imishinga ugomba kumenya n'impamvu yubatse amazu aya mazu bayubakaga ngo araya bamukera rugendo ariko bakayuba bamukera rugendo se bizereka ko bazajya aho bahora baza mu gihugu nk'u Rwanda hari igihe nyine na urwanda ni igihugu cyacu turagikunda ariko nanone bari abantu barigizajera nta bintu byiza biri mu Rwanda bitari ahandi hari na ziriyangagi bavuga no muri Uganda yuhanyuze urazigeraho nyuze muri Kongo ugera ku ngagi noneho bo bakumva yuko ngo abakiriya abakerarugendo bazahora baza mu Rwanda gusa ariko mu by'ukuri bimwe hari mu byo kwibeshya nkuko nyine bavuga ngo bashyira ngo imishinga myiza n'impapuro bakabyandika ku mpapuro ngo ubirebye wese akumva rwose u Rwanda ari perfect u Rwanda ari ikintu cyiza hameze neza imishinga ikuruka ariko mu by'ukuri ibicamo n'ibikeya cyane ubwo rero kuba barubatse amazu ndumva ari ubwo buryo bwo kuba batararebye kure ngo bamenye niba ayo mazu aramutse ahombye byagenda gute kandi ayo mazu hari abaturage bareba bo mu manegeka bose nge mfiteyo umuntu umuvandimwe wanjye ngo baramubwiye ngo nasenye ngo ave mu manegeka ariko urumva yabaga kwirwariza ikibanza yagomba kukigura kandi yarafite inzu ye baravuga ngo atuye mu manegeka ngo aragenda arimuka ikibanza arakigurira akigura ubwo n'abantu bo muri leta nyine hanyuma n'uburyo bwo kuyubaka arirwariza gusakara ubona basakazaga amategura yavanye ku nzu yari ariho akaba ari yajya gusakaza ku iyo yindi ariko mu by'ukuri ugasanga nta kintu uretse kurushya abaturage gusa kubakoza hirya no hino nta kintu leta ibafasha cyangwa ibamarira ariko kubaka birumvikana ko abantu iyo baba mu mazu meza batanyagirwa ari ibintu byiza ariko nawe ntago waba mu nzu kandi udafite icyo kurya ntago waba mu nzu mu by'ukuri waba uraye ntago waba mu nzu utabona ifaranga rindi byo kuba wakora umushinga wawe cyangwa ngo ukore akantu kaguteza imbere gateza imbere n'umuryango ibyo byose rero ugasanga kubaka amazu ni byiza uruhande rumwe ni rwiza ariko ntago wakubaka amazu yonyine ngo abana nibaburara bajye barya ayo matafari yubatse cyangwa amabuye cyangwa iki no
rero leta yagiye iba kugera nubwo babwira ba namadini ari amadini yose ngo bubaka amahoteli amahoteli biba nk'ikintu ari nka proje mbese igihugu cyose cyakoze kugira ngo bubake ngo amazungu y'amahoteli twibaze ayo mahoteli ko abanyarwanda ubwo batajya mu mahoteli nta n'impamvu yo kuyajyamo ubwo bazategereza abanyamahanga kuko bavuye hanze gusa ubwo wabonaga ukuri yabirukanga mu mishinga nyine ya ibya bya kamendisi biriya ngo visit Rwanda byose mu niho gukurira ngo bamukera rugendo kugira ngo bajye baza ari benshi ariko se baze hari kintu uzi iki kiri mu Rwanda abantu batasanga i Buganda hari ngiye mba numva binangaje ntabwo ari ukubahinyura ni mu gihugu cyacu kamemo ariko nano nabo bari kujya bakabya nta n'imisozi n'iki byose no hose no mu Burundi birahari no mu Buganda no muri Congo hose birahari ubwo rero abibeshya yenda bavuga ngo hari ngo bari bari kubakira ba mukerarugendo bakagombye kubaka amazu y'abaturage cy'ingenzi bakavuga bati abaturage bacu babaho bate ese umuntu ashobora kwigondera inzu ye ese inzu z'ibyatsi zacika ibyo ntibigeze babitekereza baryoherwa no kubakira ngo ba mukerarugendo ubwo rero ugasanga ari nka terime leta yashyizeho abantu bakayiyoboka gutyo ariko itanafitiye akamaro mu by'ukuri abanyarwanda ubwo rero hari abavuga bati ubukungu bwabo ngo bwiyongeragaho ngo 10% ubundi ngo 8% buri mwaka wagira ngo ni muri Singapore niyo utavuga ko ubukungu bujya bunagwa ngo busubire hasi ugasanga buri mwaka ubukungu bwiyongera 7% 8% 10% ibyo bintu ukibaza se si ibintu byo mu mpapuro koko ariko byamaze gutahurwa ko atari byo kandi ntabwo nubwo ubukungu bwakwiyongera ngo ujye ubona ubukene abana bagwingira ubukungu bwakwiyongera gute abantu birirwa basenyerwa imyaka birirwa bayirandura n'abantu bakuru baragwingira wese n'abana ugasanga barananutse cyane kandi kubera yuko batabona amafunguro abahagije bakwiriye ibi rero byose ngiye mbibara nk'ibipindi bya FPR ikigeze mu by'ukuri iha abanyarwanda uburyo bwo kugira ngo nabo bitekerereze cyane cyane yabinjije kuyibatekerereza nkuko yabaha byose n'ibyo bya VUP urumva ni ibintu y'ubwayo yashyizeho ariko ntekereza ko n'umunyarwanda bwe ku giti cye yarashoboye kuba yakitunga akamenya igitu ikimutunze n'umuryango we kubatekerereza ntitume bareba kure ngo bamenye uko ibihe byabo bimeze urabona kuri twize kuvuga ikiganiro cyerekeranye n'ukuntu baba bikiri imbuto z'ibigori z'imyumbati z'ibiki byose ngo bakajya guhinga ruko ngo leta yabazaniye imbuto kibaze umuturage ngo kuva na kera yarayoboye kwihunikira imbuto ngo amenye igihe imvura igihe cy'ihinga kizagera ngo amenye igihe cyo kujya gutera igihe cyageze imbuto ivuye mu kigega cye icyo ni ibintu abantu bari bazi n'abari abanyarwanda batigeze basoma batazi kwandika ariko ibyo ngibyo bari babizi rwose ibyo rero ugasanga leta mu by'ukuri yagiye ikurura ahubwo ubukene butazanashira mu banyarwanda iriya leta ntikomeza kuri ubukene ariko ikabashyira mu gipindi ikerekana n'amahanga yuko ngo mu Rwanda hari ibintu bidasanzwe ngo bateye imbere twajyaga twumva nyine biriya Kagame yavuga ngo u Rwanda ngo yashaka kurugira Singapore y'Afurika ibyo byose ariko ni igipindi kidashira kugeza ubu ngubu ariko biri kugenda bibagaruka urabona ibintu byose bagiye bakora birimo biragenda bibagaruka rwose ku buryo no kubyivanaho mu minsi mike muzajya mubona abaturage bagomba kuvuga bati turabirambiwe pe nicyo ubona kiri hafi kandi abantu batagomba gutegereza kera kubirambirwa ni ngombwa kuko nta musaruro biri kuzana nawe umuntu akubwiye ati genda utange isambu yawe wahingagamo urutoki cyangwa se ibishyimbo ngo bagiye kubakamo amazu ngo yabamukera rugendo ibyo bintu urumva ni ibintu biri bizari nta muntu n'umwe ushobora kubyemera ko binashoboka ntegereza ko abanyarwanda rero bagomba kwitegereza neza kariya gatsiko amafaranga bagiye babarya niba ari kubavuga ngo barabasonera kubishyura umwenda ni ukubabeshya mu by'ukuri ntago nangahe uribuka ko twize kumva ko u Rwanda ngo ruha ngo 2020 umuntu wo ku gataro ngo areke kwirirwa acuruza ngo ajye gucuruza mbese nko kubaguriza 2020 ariko n'umusoro ukaba urutarongaye wambwira ngo umuntu yacuruza 2020 hariya mu mujyi wa Kigali ngo acuruza ku gataro uwo muntu ngo azunguka ngahese kandi n'imisoro baba atari menshi birirwa babirukankana rimwe na rimwe nibyo bacuruzaga babimena waranguye agahomba ni ibintu byaho biraho gusa ari byo kubeshya abantu ariko kiriya gipindi cyabo ntekereza ko abanyarwanda bagomba kuvuga bati turambiwe
ni cyo kintu gishoboka niba badashobora kubikora bazakomeza bababare na leta ikomeze babeshye kuriya ariko urebye ntabwo tugosorera mu cyacu numva Edouard ingingo wabizuzeho ibintu byumvikana ni ubukene gikomeza nyine ariko tuzajya dukomeza tubivugaho tumve ko abanyarwanda bagera bakumva ko uburenganzira bwabo bagomba kubuharanira ni uburenganzira bavukanye bigaragaza Jean Pierre ntabwo ari ibintu tuba duhimba ntabwo wavuga ngo ubukungu bwarazamutse ariko abaturage barananiwe kwishyura inguzanyo bafashe muri banki none ntawe biba iyo abantu bananiwe kwishyura inguzanyo ari benshi cyane nuvuga ko harimo ikibazo cy'ubukungu kubera ko activity economic nta mafaranga baba binjiza kandi batinjiza nuvuga ko ari ubukene urumva ari abo bafite amazu yo gukodesha amahoteli n'iki byose n'abo baturage bacuruza udutaro n'iki byose iyo bananiwe kwishyura ni ukuvuga ko hari ikibazo cy'ubukungu ibyo bakora ntibyunguka cyangwa se nta kintu bafite bakora rero ntabwo abijyanye na biriya bahora batubwira ngo ubukungu bwarazamutse kuko iyo ubukungu bwazamutse abantu baje kwishyura inguzanyo zabo bo indi ngingo tugiye kuganiraho ni ikibazo cya hari Gatabazi ari inkuru ya buri teka Gatabazi azana akantu gashya Gatabazi muramuzi muzi icyo ari cyo muri FPR Kamembe urumva muri FPR hari abantu bavuga bati abangaba ni abantu bo mu nda y'ingoma b'imbere cyane baba bafite ijambo rikomeye hari abandi epimaki yavuze ngo bagiye batoragura niko bagiye bavuga ngo bagiye batoragura hirya ngiyo mu giturage bakabazana epimaki nawe yavuze neza avuga ati iyo izana uyu mubo itse umubo yaza kugutera hejuru akubaza ibibazo ariwe wagiye kumwishakira mu giturage bo noneho ariko ntabwo nshaka kugereranya Gatabazi nabo ngabo mvuze gusa tubaye realiste ntitubeshyane tukavuga ukuri ntawe Gatabazi ari umuntu ukomeye muri FPR urumva ni umufunksiyoneri wa leta bamuhaye akazi bafite icyo bamuhitiyemo afite ibyo abakorera ariko ntabwo ari umuntu wavuga ngo ni umuntu ukomeye muri FPR noneho rero Gatabazi aravuze iki rero Gatabazi yavuze ati Gatabazi yavuze ngo reka nzi nshaka iyo nkuru sindabibara hano mukagira imana kandi yavuze ngo eke ndayibonye ngo Minaroc ni inkuru muri Kigali Today ngo Minaroc yiyemeje kurandura ibibazo bya ruswa cyaruswa ngo n'ibindi bijyanye nayo Minaroc yiyemeje kurandura ikibazo cya ruswa Gatabazi utegeka Minaroc yiyemeje kurandura ikibazo cya ruswa Gatabazi tuvugije ukuri ko tuziranye mu Rwanda ingufu yazivanahe zo kurandura ruswa yazivanahe bo turumvise audio mu kanya cyangwa se reka bayidushyiriyeho audio noneho tuze kubiganira turebe niba inkuru niba Gatabazi koko afite ingufu zo kuba yavana ruswa mu Rwanda yayirandura Chantal ushobora kufite wadukudushyiraho iyo audio nakomeza kwa sipika ko mijambo nashimo d'etat general kuri raporo tugejejeho itwibutsa itwereka ko tugifite urugendo kuko bitagenze gutyo ntabwo twazagera aho twifuza kugera vuba nyakubahwa sipika irababaje cyane ubona umukuru w'igihugu ufatanyije na guverinoma biruka bakomanga ku miryango hirya no hino ku isi yose bashaka amafaranga yo guteza imbere abaturage abadepite tukicara tukaratisha tukemeza ariko amafaranga nako bakangiriza uko babyumva kuko rero hagombye kuba indi foramu cyangwa ubundi buryo abantu babiganiraho hagafatwa indi myanzuro ikakaye abantu bakajya bafatwa bagafungwa by'intagarugero naho ubundi zahora muri za raporo zanditse neza mu ndimi z'amahanga zigororotse ariko nta kiri gukosoka rero nabonye nk'ahari yakanze nyigarukeho nari nzi ngo deta jenerali atubwira ngo muri gahunda ya Girinka ntiyubahirizwe ibishingirwaho wenda bayihereza utayishoboye nangwa se ibishingirwaho nibyongere binozwe buriya kubiza ubuganga bw'amatungo iriya nka ntwarya inyama yayo aho kumufasha yamutera ibibazo wanywa amata bwo yayimutera umushiha rero inka ntihabwe ufite uburyo ayishoboye naho utayishoboye amafaranga akora byinshi nahabwe amatungo magufi nafashwe muri nkunganire mu bucuruzi cyangwa mu bindi ariko ntabwo necessary mako abantu bose buri inka cyane ko bamwe banazihabwa batanatojwe n'urukundo rwazo kandi nka yororwa n'urukundo mbere y'ubushobozi nka nyirange ndayibona nkumva mbabaye cyane rero nibinozwe neza rwose bafashwe mu bindi ariko bitari inka mu gihe batazishoboye
cyane batanazikunda kuko ushaje inka aryama nkayo ni umugani w'ikinyarwanda kuryama nkayo rero ubwo nuvuga ngo wowe uriyanga ukayishyira imbere ariko undareshakamo amata kandi ntacyo yihaye ariko nkabaza nanone dutagenero kuri imikorere y'imicungire y'amafaranga y'ibya rubanda izindi nzego zishinzwe gukumira uruswa kunyereza ya leta mukora no mute kugira nk'abo bose mutubyira abanyeje za miliyare wenda nk'uyu munsi bamwe bakaba harandi aho bigeze banabibazwa kuko igihe ibintu biri hote nta mpamvu yo gutegereza iprocedure ya raporo yo kuza mu nteko yo kuzajya muri komisiyo ibintu birebire biri aho ngaho uriya muntu akweretse ko akameza gakoresha miliyoni imwe na magana abiri uwo ari amafaranga yawe wabyemera kuki inzego zishinzwe udahita muzigira ati dore ntabwo byumvikana uyu muntu ntabwo bikeneye ankete ari kubyemerera dore impapuro aremera ko yakishyuye miliyoni imwe na magana abiri ka kantu k'imbaho ziriho amasinga ibihumbi magana inane hema ntabwo niba byemera ko yayishyuye kuko inzego zibishinzwe zahita zitangira kumukurikirana mbere yuko n'iyi raporo igera imbere y'abadepite umuntu aremera ko yatanze isoko atanashingiye ku byari mu gitabo cya dawe cyangwa gishinzwe amasoko ntuzi niba byemera za miliyari zaragiye mu gihe muri porosesi ya raporo inzego ziba zikora akazi kazo rero niba kandi ariho muri bloke odita genero mwatubwira tukabongera ububasha cyangwa ngombwa nabo ngaho mugahita musaba ubusinzira cyangwa bukaba bubashyize ahantu mu gihe muri gukora raporo mu gihe n'ibindi biri gukorwa ariko duhora ibintu biri aho ngaho birajya rutine abantu barimo barakata bari kunyereza ibya rubanda niba amategeko hari aho abagonga mubisabe tuyavugurure tubongere ububasha niba mfite n'ububasha hari aho mugera mukaba buroke pari ububasha itegeko ribongere ububasha bene abo ngabo bigaragare ntibikeneye byinshi bari bamubitse ahantu ariko n'ubu ari kuyo murakoze nyakubahwa sipika kongera kumva ijambo nshimiye utagenero ku bisobanuro atanze byumvikana ariko hari icyo namusabye nk'inama numvise abaye nk'ucaho yihuta nashatse kumenya nawe imikorere ya utagenero nta mbogamizi zirimo cyane cyane zishingiye ku itegeko mbese mubona itegeko rinoze rimeze neza mubona ububasha mufite uburyo mukoramo binoze cyangwa se hari icyanozwa kurushaho kuko niba ugeze mu kazi kawe ukabona ikintu kigaragara bavuga gicanye maremare gutegereza gutanga raporo gutegereza izi porosedire zose ese ntabwo byashoboka ko uhita usaba ko ako kanya umuntu aba anahagaritswe mu gihe ibindi bigikorwa ese mu gihe ukoze odite mu kigo ugasanga n'agahomamunwa umwaka wa mbere umuyobozi ntagire igikorwa akagumaho wagaruka mu wundi mwaka ugasanga inama mu mugira z'uhogera akurikize n'ubundi yavuniye ibiti mu matwi akongera agaruka agahomamunwa uhubwira ukabyandika hariya ubwo uhabwa ububasha uhasanga ubwa mbere ntacyo yahindutseho ubwa kabiri ntacyo yahindutseho ukavuga ati naba ahagaze noneho ibindi bikomeza bikurikiranwa twe dukora amategeko se icy'ingenzi si uko aba anoze agafasha abantu gutera imbere no gukora neza ariko ubu tutagendana umuntu umukarashe wa mbere ubwa kabiri ubwa gatatu hazagera ahubwo nawe guca inama azabone ko uza gusuka akora konsita ubundi ukavuga ugatanga raporo zinoze ikirere ntabwo icyo kintu cyashoboka ariko nticyari igitekerezo uratanga nyakubahwa sipika murakoze urakoze shantara kudushyiraho iyo odiyo muri iyo odiyo harimo ibintu byinshi niba mwayikurikiranye neza hari ibintu icyo twatangiriyeho ni ukubaza tuti ese gatabazi minisitiri gatabazi wa minaro kuvuga ngo arashaka kurandura ruswa mu rwanda afite ubushobozi bwo kubigeraho mwumvise muri odiyo yuko abantu bamenyereza amamiliyari ntagire ubahana ati abantu baragenda bakamukontorora bagasanga ibintu yarabyishyuye akibera mu kazi ke akikomereza imirimo ye umwaka umwe ugashira itatu ntawe umukontorora ndetse barabaza bati oditeri generale uriya mugenzi umukuru w'imari ya leta ese ububasha ufite ubona buhagije abantu bazaguca amazi kandi mwibuke ko hari ikiganiro twakoze twerekana yuko Obadiya Biraro uyu nguyu bavuga ni nduba yitwa Alex Kamuhira hari ngire ngo wasimbuye Obadiya Biraro bamuvanyeho ariko hari ikiganiro twakoze twerekana ko uriya mugenzi wari umugenzi w'imari ya leta Obadiya Biraro nta bushobozi yari afite
yari ikintu yaragakingirizo yaragakingirizo yarafite ubushake bwo gukora ariko yaragakingirizo yari nta power yarafite habushobozi bari baramuciye amazi nko babivuga kuberako niba abonye abantu banyereje ama miliyoni n'ama miliyari akababona ariko abantu ntibahanwe abantu bakemera wa mugani bakemera n'icyaha ariko ntibahanwe nka James Musoni wemereye miliyari 22 ubwo akaba yarabaye ambasaderi urumva donc abantu bakemera ibyaha akagenzura abantu afite ububasha leta yamuhaye ububasha bwo kugenzura ahantu hose amafaranga ya leta ari yamara kugenzura abantu yababonaho icyaha abo bantu ntibahanwe bakikomereza imirimo hakabura ubahana abadepite bakatera hejuru bakagira guti ariko aba bantu bakaba bafite umuntu ubakingira ikibaba ntibahanwe uwo muntu rero uwo mugenzi w'imari ya leta nta ubasha bafite baragakingirizo nta power nta baramuciye amazi abandi bakanga ko abagenzura imyaka 3-5 igashira bakanga kubumbura ibitabo bakanga ko abagera mu kigo bakamukingirana urumva ko abo bantu bamukorera ibyo bafite umuntu bashyigikiye ukomeye twarabivuzeho kandi umuntu nta wundi ni Kagame byumvikane neza ko ntabwo wakwigira karahagaye muri kiriya gihugu nta suti ya Kagame ufite bari abantu barya amafaranga ntibahanwe ntibagizwe mu nkiko abandi bakanga gufungurira imiryango mugenzi bakanga bakima raporo umugenzuzi mukuru w'imari ya leta cyangwa bakanga nuko agera mu kigo cyabo bakamufungira na imiryango ntibamufungurira ibigo byabo ngo yinjiremo abo bantu bose babita ngo ni bavuna umuhira bakiyongeza undi bafite umuntu ubashyigikiye barya ruswa uko bashaka urumva rero ko mbere yuko Gatabazi avuga ngo azaca ruswa uzahita se ufite ububasha bwo kwica urumva ko ruswa iraboneka abantu baranayemeye ariko nabo bahana kubera iki hari undi muntu ukurusha ubushobozi ukomeye cyane ukingirira ikibaba abantu barya ruswa ndetse murabona nka iyo ikibazo kigeze hariya mu nteko barabaza bati ubucamanza burihe twabonye abantu banyereje umutungo wa leta batanze amasoko mu buryo butemewe n'amategeko kandi barabyemera hazamo ruswa z'amamiliyoni n'amamiliyoni ubucamanza burihe ko butabafata niba umugenzuzi w'imari mukuru w'imari ya leta yababonye akabafata mu makosa kuki ubucamanza butabafata nukubera iki nukubera ko ubucamanza nabwo ntibukora ubwo nukuvuga ko ubucamanza bwo mu Rwanda umushinjacyaha nawe ubwe nta bubasha afite bwo gufunga umuntu cyangwa se gufunga umuntu wariye ruswa gufunga umuntu wanyereje umutungo wa leta nawe batamuhera uruhushya kuko ari ibyo ngibyo abo bantu bose barabafashe barabamaze ariko nawe nta burenganzira afite bwo kubafata urumva rero ko umugenzuzi mukuru w'imari ya leta nta bubasha afite mu mpapuro arabufite bukomeye cyane bwo kugenzura ahantu hose ifaranga rya leta riri ariko bamuciye amazi arabafata ntagira ubahana bamwe bakanga kumuha amaraporo bakamusuzugura bakagira gute ntihamukingura imiryango bakanga kwa bakontorora ntagira icyo urumva ko byaramunaniye umugenzacyaha byaramunaniye ubwo ubucamanza byaramunaniye nabwo ntibukora kubera ko nabwo ntibushobora gufunga umuntu batabuhaye uburenganzira bw'uwo bugomba gufata nabwo bugomba gutegereza uburenganzira urumva ko umuvunyi numvise avuga muzi mu kigano cyo cyubushize umuvunyi mukuru uriya ngo ni Rere Madeleine yavuga ngo ubuyobozi bwo mu Rwanda ntibwihanganira ruswa uramutse wumvise iyo audio bavuga ngo ushobora gutinya kongera kuvuga icyo kintu ngo ubutegetsi bwo mu Rwanda ntibwihanganira ruswa kandi bumva ko abantu barya ruswa bakageza umutungo wa leta bakajya gute bakaba bafite umuntu ubakingiye ikibaba ku buryo badashobora guhanwa ahubwo uwabafashe akaba ari ugisoni agakwa mu kimwaro ngo bamuciye amazi nta kamaro afite nta power afite urumva ni abantu bo mudukingirizo urumva ko ahongaho ni Rere yakwiye amagambo yavuze ngo ubuyobozi bwo mu Rwanda ngo rwihanganira ruswa yagombye kuyarutira akayagira ye akumva ko yakoze ikosa rikomeye muri politiki cyangwa kwigwa bo abaca ubucamanza ati bushobora kurwanya ruswa mugenzuzi mukuru w'imari ya leta ntashaka kurwanya ruswa Gatabazi we azabishobora ati Gatabazi ibyo bintu byananiye abantu bose Gatabazi azabishobora ati ibijyananiye minisiteri y'ubucamanza kandi abantu barafatirwa mu cyaha bariye ruswa banyije umutungo wa leta ntagira ubahana kubera ko bafite umuntu ubakingira ikibaba kugira ngo batajyanwa mu bucamanza bakikomereza imirimo yabo kubera ko bafite protection ni ba bandi bavuna umuhira bakiyongeza undi bafite protection ya Kagame
tuye tuvuga ibintu uko biri ubwo se gatabaza afite ubasha buhe bwo kuzaza gukora ibyo bintu byaraniye ubucamanza byaraniye umuvunyi mukuru byaraniye abadepite azabishoboza iki urumva abayiganira buriya abantu baramureba bakamutsaka bavuga ati uriya arimo kwihirwa amenyo ruswa ifite umuntu uyishyigikiye umuntu uyikingiye kibaba muri kiriya gihugu nazo mpamvu nyine ibyo bibazo byose biboneka by'uko abantu barya ruswa bakageza umutungo wa leta ntihagire ubahana bakikomereza imirimo yabo ahangaha urumva ko ahangaha ukuvuga ngo ashaka kurandura ruswa no gusetsa imikara gusa abantu buriya bamureba bakamusekera mu bifunze bakavuga ati uriya ninde niki afite ubutetsi buhe afite ubasha buhe muri sisitemu ya FPR afite power ingana iki azabishoboza iki ko n'abandi byabananiye urumva ahangaha rero urumva ko ni ikibazo gikomeye kikora cyo ikintu umuntu yavuga nka RGB kira kigo kivuga ngo kimiyoborere myiza cyangwa gitanga statistique nziza cyane na numva n'umunsi narazibonye ngo imiyoborere myiza 99% kurwanya ruswa 98% bizisoba ariko msa ariko bajye bafata kanya bumve audio nkingiyi yerekana aho abantu barya ruswa bakageza umutungo wa leta bakabura ubahana bakabura umuntu ubahana kubera ko nta burenganzira ubahana afite bwo kuba yabafata ndongo bakabura ubahana kubera ko bakingiye kibaba barangiza ngo imiyoborere myiza 99% ibintu nk'ibyo ngibyo aho ngaho nabo tujya tubemvita bumbe audio nkingiyi iteye ubwoba yerekana ko mu Rwanda ahubwo ruswa ihari nk'uko nabivuze mu kiganiro cy'ubushize ruswa yo mu Rwanda n'umwimerere ntago iba handi n'original kubera ko abagombye kwirwanya ahubwo niba ikingira ikibaba kuko ntago maze imyaka mike kwisa ariko ntago ndumva mu kindi gihugu perezida wa Repubulika akingira abantu barya ruswa cyangwa abanyiruza umutungo wa leta akabakingira ikibaba ku buryo habura umuntu ubahana abadepite bakitotomba bigapfusa umunyenzi mukuru imari ya leta wabagenzuye akitotomba bigapfusa abantu bose bakumirwa bakavuga ati kuki abantu bakora ibintu nk'abirembe badahanwa bagakomeza imirimo ntagire ubahana bakikomereza akazi nuko ariko bafite umuntu ubakingira ikibaba ni perezida wa Repubulika ni Kagame urumva nizo mpamvu rero ruswa y'iwacu mu Rwanda ari original n'umwimere ntandi hantu ushobora kubona ku isi urumva rero abavuga ngo uwo muri RGB utubeshya ngo imiyoborere myiza 99% gatabazi uvuga ngo agiye kurandura ruswa ni Nirere Madeleine wo umuvunyi mukuru uvuga ngo abayobozi mu Rwanda ngo ntabwo bihanganira ruswa barasetsa imikara iyo bavuze ibintu nk'abiri abantu barabarebera mu bipfunsi bakavuga ati bakabasekera mu bipfunsi bavuga bati mwebwe ibyo muvuga ni ibiki ibyo muzi ibyo muvuga reka ndekere aho ngaho Jean Pierre nawe utange igitekerezo cyawe ibi ni ibintu mu by'ukuri ibyo nawe ni ugucinya inkoro arimo aracinya inkoro biriya bintu bya bamuhora iki bari kumurega nyine urumva ko ntaho batandukaniye ni ibintu rero bikomeza kumunga igihugu kandi bamuhora iki yafashwe ntekereza ko ari nk'abandi barenga igihumbi bingahe bakora nkawe ahubwo usanga asa n'urengana kuko ababikora ni benshi niwo murimo wabo ariko uyu mugabo impamvu uvuga ko ari ugucinya inkoro rero urumva twigeze tuvuga ukuntu perezida umukuru w'igihugu ubwe afata decision yo kohereza miliyoni mu kipe nka Arsenal na Paris Saint-Germain twarabivuze kenshi twagiye tuvuga ibintu byinshi agenda ashoramo amafaranga nta hantu byanyuze nta inteko ishinga amategeko itabizi yewe ari akazuke abantu be bonyine babikoze umuntu wa mbere urya ruswa hariya ni perezida Kagame na biriya avuze impamvu bivuze yuko ari ugucinya inkoro aravuze ngo perezida wa Repubulika ngo yirwa komanga ngo hirya no hino ngo ashaka nyine inkunga ariko ntago ajye ababwira ngenda aba yagiyemo n'amafaranga aba yakoresheje twagiye tubara indege iriya ndege ziragiye indege agenda na amafaranga zitwara hari n'ibindi bintu byinshi ariko buriya urabona nka kiriya kintu twigeze kuvuga cyerekeranye no gushyiraho lecteur wa université agashaka umunyamahanga biriya bintu byose Kagame arabikora ntago bica mu nteko ishinga amategeko abari abantu rero baba bari kuvuga ngo
ngo kongera ubasha yaravuze ko ngo bakwiye kongera ubasha ngo kugira ngo ayo mafaranga ngo yere gukomeza kunyerezwa cyangwa ngo izo nzego zigenzure neza ariko ntago bigeze babaza abatese mu Banyarwanda twabura rector wo kuyobora Université y'u Rwanda kuki president ubwo yihererana ibintu nk'ibyo ngibyo akabikora kandi ntasobanurira abanyarwanda ati ku mpamvu ni uyu muntu ntawe dufite niyo tutamufite niyo Université ya Rurera kubera yuko bakumbye gufata abantu bize ni benshi hariya bakajya kubahugura nyuma y'amezi atandatu umwaka akaza akaba rector wa Université atagiye gufata umunyamahanga ibyo bintu ntago bajya babibaza abo bantu baba bari kuvuga ibyo ngibyo bavuga ngo bakongerera ngo abantu ngo ubasha ngo bagakora amagenzura bahere kwa Perezida Kagame mu rugo iwe muri departement ye bayigenzure barebe ibihakorerwa kuko no mu Kinyarwanda ariko twite abanyarwanda birengagiza ibintu babibona ni uguhakwa cyane niko mbibona hari imigani kera dufite ivuga ngo zitukwamo nkuru hari imigani ivuga ngo ijya kurisha ihera ku rugo umwera uturutse ibukuru ibintu nk'ibyo ngibyo ni imigani nyinshi cyane nyara ni ya mweru burya ni imigani yerekana ko ibukuru ari ibintu byose bituruka biriya bintu byose bari abantu bo hasi bakora bari abantu b'abameya abandi bantu tuyobozi tuturere bari aba muri banjyanama nahe hose bari abayobozi b'imishinga b'amaproje n'ibiki byose birirwa barya amafaranga menshi ahe aririmbwa ibikuru nabo gakora ibyo sebuja nyine aba yakoze nta abanyarwanda migani yose bagiye baca bavuga bati zitukwamo nkuru bavuga ati umwe uturutse ubukuru bucyakwiriye hose bavuga bati ijya kurishihera ko biriya bintu byose ni ibintu byerekana ko ibukuru ari ibintu bipfira ntibakagiye hariya ngo babeshye ngo bavuge ngo bazongerera ngo abantu ngo ububasha ngo gukontrola neza bazabongera ububasha se aho amafaranga agenda ari menshi ko batajya bahagera ko batanahavugaho bazabongerera bariya abantu baba bariye miliyoni ebyiri kandi hari uwariye miliyoni 500 se urumva nta bihuriye kandi n'uwo wariye makeya nawe baba benshi shebuja wabo yariye nawe menshi kubarusha ugasanga niwe barebera ibyo bakora byose ahubwo kuvuga ngo nk'umuntu hasi yewe nawe bampora iki tuvuga ni ibintu byo gucinya inkoro n'amafaranga uburyo yaryaga ntabwo ari ukuvuga yuko ariwe ufite ibintu byinshi hariya nta nubwo ari ukuvuga yuko ariwe yenda we nuko yanabivugaga akanabigaragaza nka cya gihe adekarara ko yagize ngo miliyari ariko hari benshi bafite n'izirenga miliyari 10 batabivuga ariko batanakurikiranwa ubwo rero kwirirwa umuntu nkuri yavuga ngo bagiye guca ruswa muri ya ministre Gatabazi guca ruswa yayicate ubundi na ruswa daeri ntago u Rwanda ari rwonyine rujya ruswa muri ibihugu bya Afurika byose biracyari mu ruswa ahubwo wenda bakwiga uburyo bwo kuyimanajinga ku buryo bworoheje ariko kuyica byo biragoye rwose bajye bareka gutera igipindi abantu bajye bareka gucinya inkoro babwiza abantu kuri babwira ati turahomba aha naha kubera impamvu iyi ariko kwirirwa bacinya inkoro imbere y'abaturage inza bibishe birirwa bayura imisoro izamuka buri kanya ibiciro bizamuka buri munsi bareke kubibeshya barabi ibiciro birazamuka bakabeshya ngo ni intambara yo muri Ukraine mu minsi ishize bavuga ngo ni kubera COVID ariko byose ntago bajya bagira ikibazo kiri babaza batese bigenze gute uribuka Dr. Kayumba uri ufunzwe yabajije ati se ziriya ngabo zijyanywe muri Mozambique zizatungwa nande ariko dore bahise bamushyira muri prizo ariko nicyo kibazo inteko ishinga amategeko ntigeze ikibaza aba ba ministre Gatabazi ntago bigeze babaza batise kuko wa mugani aya amafaranga azatunga zirangabo z'u Rwanda aza ava hehe niki cyabavanye hano kugera muri Mozambique bagiyeho bate bajyanywe niki nta wigeze ahasobanura na hamwe ariko ni amafaranga y'igihugu cyatambutsaga ariko ibyo bintu bavuga mu by'ukuri ni ibintu by'igipindi no gucinya inkoro nyine nibyo byinshi abanyarwanda ariko buriya nabyo bikenesha abanyarwanda bose muri rusange buriya rero niyo mpamvu tuvuga duti abanyarwanda bagomba guharanira uburenganzira bwabo naho ibindi byose rwose kwa bari ukwibeshya ibyo bari nubwo aricyo nabivugaho ni igipindi nyine ni ukubyumva ariko turabizi ko bidashobora kugira icyo bitanga urakoze cyane ko tujya ku ngingo yacu tujya ku ngingo ya papa ku rugendo rwa papa igoma hari akantu nasomye muri RFI akantu gatoya n'ahantu nyine bavuga ko ngo hari bari mu myiteguro yuko ngo papa yajya igoma ariko kandi hakaba hari amakuru mwabonye yuko Amerika leta ya Amerika yatanze umuburo ivuga ko igoma hashobora kubera igitero
cyiterabwoba ngo kibasiye abantu ngo gizakorwa n'abantu b'abasimbizi b'abayisilamise simbizi ariko ngo babwira abantu ko bagomba kwirinda kujya ahantu hari abantu benshi cyangwa kwegera abantu baba mukerarugendo b'abanyamahanga ubwo rero ni ikintu gikomeye cyane ariko ikintu giteye ubwoba sinzi nabonye n'abantu batabitindaho ariko nge impamvu nge bitindaho nuko hari ahantu igoma papa yagomba kujyayo ku itariki ya nibatiki ya gatanu cy'agatatu na matariki ya mbere abanza y'ukwezi kwa karindwi muri uyu mwaka niho papa yagomba kujya ikintu asarangiza akajya n'igoma none igoma ahantu yateganyije kujya gukorera uruzinduko barahavuga ndabura habanje kuza intambara ya M23 yenda bashobora kuba barahagaritse imirwano n'iki byose ariko ntekereza ko umuntu washakaga wenda ashobora kuba haraturutse harabaye pression ikomeye cyane kugira ngo M23 ihagarike imirwano ariko mwibaze iyo M23 abayishyigikiye murabazi iyo ikomeza ikarwana hariya muri kariya karere nose papa yari kuza akagwa akagwa igoma gute ahantu havuga amasasu kandi muzi neza ko hapfiriye uriya mu ambasaderi w'abatariyani muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaje gukora urugendo hariya rw'akazi igoma baramutega baramwica twa gatanazi yongire ngo baramwica baramurasa baramwica ambasaderi w'abatariyani w'ubutariyani muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaguye hariya hafi ya goma none papa agiye kujyayo batangiye kuvugayo ibitero byo za M23 none bazanye n'ibyo bitero ngo by'amasasu by'abantu bituritsa kumva ni ikibazo gikomeye none se niba batangiye kuvuga bati mwebwe mwirinde hatazagira mwirinde kujya ahantu hari abantu benshi nta kuntu papa yaza ngo abantu batajya numva ko naza nta muntu uzajya kumureba kuko niba babwira bati mwirinde ahantu hari abantu benshi hari ikivunge hari amateraniro hashobora kuzaturikira ibisasu abantu bakituritsa urumva kandi papa naza nyine abantu bazaje kumwakira ari benshi ubu ni ukuvuga ngo aho azaba yategereje abantu hashobora guturikira ibisasu urumva rero ko ndabona ari ikintu giteye ubwoba bikaba bitanga impression yuko hari abantu bashaka kuburizamo uruya ruzinduko rwa papa igoma njye niko mbibona hari abantu bafite gahunda yo kuburizamo uruya ruzinduko sinzi wenda ibintu yari kuzavugereza niba bitazabashimisha ntabwo mbizi muzi neza ko u Rwanda rwashatse ko ajya na rwo rwari rwamuhaye invitation ngo azaze gusura u Rwanda we ntiyabyemeye yabuze ko azagarukira igoma urumva ni hafi ku muryango mu Rwanda ntiyareponda ntabwo yigeze abasubiza mu buryo buri positive ko azajyayo azagarukira igoma kandi nabo bashaka ko ahagera noneho munakibaza ati ninde vraiment ushaka kuburizamo uruya ruzinduko kubera ko urebye ibikorwa muri kariya karere ibikorwa igoma ari zo za M23 zibyutse imirwano ari ibyo bitero by'iterabwoba barimo abanyamerika bavuga barimo kuvuga ko bihategurirwa kandi ngo bishobora kugarika ingogo kandi ahantu papa agiye kujya murumva ko ku Rwanda rwambye cya mbere cyo nuko bashobora kuba ari abantu wenda bamutera ubwoba kugira ngo ataza guhera uruzinduko ruburizwemo cyangwa se bakaba bashaka no kumugira nabi koko ibyo birashoboka ariko urebye kubera kubikozwe mbere atarahaza ngenekereza ko ari uburyo bwo kugira ngo uruya ruzinduko baruburizemo kubera ko nawe aba yabimenye ko ari habi nta mutekano uhari ntabwo yakwirirwa ajyayo kandi urebye inyandiko yasohotse muri Radio France Internationale hari ikintu baravuze ngo rekanze inyandiko nyishake ni inyandiko yo muri France Internationale RFI ku itariki ya 14 z'ukwa gatanu 2022 RFI yandika ko ngo papa ashobora kutagera aho yari yateganije hose ngo bizaterwa n'ubuzima bwe uko bwifashe bavuga ngo arwaye bari gripe bari iki byose ariko njyewe nsomye inyandiko ya France Internationale mbona ko ari uburyo deja batangiye kwerekana yuko ahantu hashobora kuba hatari umutekano muri turiya turere papa ashobora kutajyayo nuko kubateguza yuko porogaramu yatanze yahazagenda anyura hose ashobora kutajyayo hamwe akahihorera baravuga ngo bitewe n'ubuzima bwe ariko ngende keka ko bitewe n'iki n'umutekano uzabuhari
ubwo rero nkabona ko ibintu byatangiye byo gutera hejuru kare karere bashyiramo bazana imirwano ubu buri mirwano ya M23 itera rwasererane hafi ya Goma hose nabo ngabo barimo gutegura ibyo bitero ni uburyo bwo kumenyesha papa cyangwa se kumutera ubwoba kugira ngo amenye ko akarere kadatunganye noneho ye kwirwa jyayo umva rero ko nge nkibaza ninde muntu ufite inyungu yuko papa asubika urugendo rwe ari kuzakorera igoma yarasezeranyije abantu ninde muntu ubifitemo inyungu cyo n'ikibazo buri wese yakwibaza nge ntabwo nagisubiza ariko nkurikije ibihabera ni ukuvuga ko hari abantu bafite inyungu zo kumutera ubwoba kugira ngo atazajyayo kandi urabona ko na RFI irimo kubyandika ngo abantu be biroma baratangaza yuko aho yateganyije hose ashobora kutazajyayo ngo bizaterwa n'uko ubuzima bwe buzaba bwifashe ariko wumva ni ubundi buryo bwo muri politiki gukwerekana yuko ni imvugo ivuga ko aho yateganyije hose atazajyayo ubwo yanze kuvuga umuntu ntabwo ari imvugo iziguye ariko ni ukwerekana ko aho bizaba ngombwa ko atajyayo azahareka wumva rero ko ahangaha nakeka ko ari uburemere abantu bari kumutera ubwoba bashaka gusabota urugendo rwe nabibwira nge nkeka ko papa aramutse aje igoma hari ibintu byinshi ashobora kuvuga arasu France niko ntekereza ibyago abanyekongo bagize ze ntambara banyuzemo abarobere bahaje abagore bafashwe ku ngufu bagize bate ibyo bintu byose azavuga bishobora kugira abantu bidashimisha bikaba byatuma wenda bagira uruhare mu kuburizamo urwo ruzinduko rwe kuko ntabwo ibizavugirwa muri kare karere ntabwo byashimisha abantu bose cyane cyane abantu bagizemo uruhare mu gutera akaduruvayo muri kare karere mu kubabaza abanyekongo babatana intambara bafata abagore ku ngufu bagira bate basahura bagira gute n'ibintu byinshi cyane abanyekongo babayemo muri iyi minsi ibyo bintu papa aramutse abivuze ntekereza ko hari abantu benshi bitashimisha wenda akaba afite uruhare mu kuba baburizamo urwo ruzinduko rwe ni spekulasiyo yanjye ariko ndabitekereza mbo reka njye kwa Jean Baptiste nawe atanga itekerezo cye nako Jean Pierre atanga itekerezo cye Jean Pierre jamu ni ryawe Jean Pierre uranyumva Jean Pierre uri kuri mute uri kunyumva nange ndikukumva ndakumva watanga igitekerezo cyawe niba iyo ngingo ayikurikiye okay uruzinduko rwa papa hariya muri Congo nani usavuga ko ari mu kwezi kwa karindwi nanjye narabyumvise ariko ntekereza ko ari umuntu ukomeye ni umuntu ukomeye cyane ku buryo hariya reka sekirite yaho nge mbona bayica ku bushake ni abantu nyine babavuye babakwiba bari kugira gute ariko bahashatse ari ahantu bahagarara umutekano rwose ku buryo papa yagiye nta kibazo ibyo ni gutera ubwoba ubuzima bwe abantu barabwitwaza ko nyine ubuzima bwe nyine hari ahantu ngo budashobora kugera ariko abantu batera akaduvayo hariya na M23 kugeza ubu u Rwanda baruhawe ningi bakabwira bate abo bantu banyu mubahagarika bikomeza gutera umutekano muke hari amwe kare karere siyo M23 ni mitere umutekano muke hariya ariko buri hari byinshi biba byihishe inyuma urumva niba papa ari kutegura kuhaza ntabwo ari ukuza by'urugendo gusa buriya haba ari n'ibintu bimeze nk'imishinga proje nyine abantu baba bashyizeho uziko ziriya proje z'ubutabera bareba abafayuru bakunze kubivuga cyane bareba mukwege barabivuga cyane bati ubutabera butabayeho nta mu karere nta mahoro yahaza ibyo rero kandi iyo papa agiyeho nka kuriya nyine nibyo bintu biba biri imbere burya ibyo tubona nibyo tubona amaso ariko ibiba bitavugwa cyane cyane biba biri mu nyandiko mu mishinga iki ni byinshi cyane ibyo rero abantu wa mugani baye mu ventura bashobora kuvuga bati bagakomeza bagatera akaduruvayo bakaba bategura n'ibisasu ngo bakunde bavuge ngo ni abantu bari kurwanya ubutegetsi hariya cyane cyane biriya byihebe ariko nge ntekereza ko yaramutse kuza umutekano wa hariya wakazwa hari isi iracyafite ingufu zitari zakora kugira ngo zigare umutekano hariya ngiye mu karere niko mbibona
kandi ntago avuga ngo ukwezi papa giye kuzamo ngo hari cyaba bashobora gutera grenade yego ariko we kugira ngo agire cyaba nyine niba bitashoboka ubwo rero ibyo byose mu Rwanda bagomba kuba bafite naka kababaro kuko yenda atazagera no mu Rwanda nkuko yabishaka kuko nabo bafite cyo babenefitaho uri kwako Kagame yigeze kujya iwe n'umugore we yagiye Roma abona na papa ibiki n'ibiki ibintu byinshi ubwo niba abantu bumva ko niba giye muri Kongo ku marembo y'u Rwanda ntagere mu Rwanda kakantu ka jaruzi kagarukamo nyine urumva buriya butegetsi bwa Kagame vraiment n'agahombamunwa ku gihugu cy'u Rwanda hari igihe anarakazwa n'utuntu tutari mbese ameze nk'umwana wavutse agira umushiha wabundi twize mu ibyiruka rya mahero wabonaga ibintu byose ngo bikaba yakumva ibye agakura gutyo ibyiruka rya mahero byibuka ko yifuzaga ibintu byose ngo bibi iby'iwabo byose n'iby'abaturanyi n'iby'iki byose akantu kajya kuba keza kose akumva kabate rero wagira ngo rwose uriya mugani ibyiruka rya mahero ni Kagame bize neza neza ashobora kubabazwa n'ibintu nk'ibyo n'indi mibabaro yifitiye yo presha ni na nyinshi ubu ngubu ntago byoroshye ariko kuba yaza papa yaza hariya mu Igoma ntagere mu Rwanda hafi aho cyangwa nabo bagire uruhare rugaragara mu kumwakira dore ko bashaka no kwigaragaza no kwifotozanya ibyo ubwabyo nyine bishobora gutuma bagira umutekano batangira kuhatera umutekano muke ariko sintekereza ko byagera aho ngaho yenda bavuze iby'ubuzima bwenge niko natekereza ariko kubera ko hariya n'ubundi ntago ari ahantu nubwaho ubona ko impanuka ziba hariya indege zigira amakisida ya buri gihe amabato uzumva atwaye yarohamiye mu kivu amabato menshi mbese n'ahantu wa mugani utize umutekano pe ariko nta ingufu z'amahanga zirakoreshwa zihagije kugira ngo zibe zahagarura umutekano papa rero amutse ashatse kuhagenda rwose yabishatse ashobora kutagera ahantu hose ariko kuhagera bwo yahagera njye ndumva afite icyizere ko urugendo rwe rutazasinzira ariko abatabishaka nabo ntibabura ubwo tuzabitegereza ariko tubirebe nuko umuntu yivugira gusa ni nka comment numva nta byinshi nabivugaho cyane ndakoze reka tu inkuru nabahaye mu kanya ya Mironko bamwita ngo Mironko Plastic Industries Mironko François Xavier ngo yaba yarareze Leta y'u Rwanda umva ko Leta ntivaho nicyo nshaka kubabwira nuko abanyarwanda bajya babona Kagame yagura amadege agira gute afata imyenda idashira myinshi cyane irenze ubushobozi bw'u Rwanda noneho bukumva aricyo bitwaye kwa ariko kandi nagenda Leta ntigihinduka Leta iguma ari Leta imyenda Kagame yafashe tuzayishyura n'abana bacu n'abuzukuru bacu bazayishyura kubera ko bazishyuza u Rwanda ariko Kagame bazishyuza ashobora gupfa ariko mujye mumenya ko ibyo akora nizo mpamvu mbabwira nti mugize Imana yavaho vuba vuba kuko igihe amara igihe kirekire nuko agenda afata imyenda myinshi cyane ndetse kuri iriya ngingo yacu twaganiriye ibyerekeye imyenda hari no nabibaza abaguzi batari ku Rwanda ko rufata imyenda myinshi cyane rwo ubundi ruzabasha kwishyura usibye ko n'abaturage kwishyura bigenda bibananira bigaragara ko abaturage bagenda bananirwa kwishyura imyenda bafasha mu mabanki na Leta ubwayo ishobora kuzagira ikibazo cyo kwishyura imyenda ifata kuko imaze kuba myinshi cyane noneho rero uyu François Xavier Mironko ngo yaba yarabonye isoko ryo kugurira Leta y'u Rwanda ibikoresho bya gisirikare muri 93 no 94 kandi ngo ibyo bintu ngo yarabikoze noneho ngo azana ibyo bamusabye ariko amafaranga yose ntibayamwishyura ngo bamusigayemo miliyari 3,800,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda ibyo ni inkuru yo muri Bwiza Com yo ku itariki ya 12/5/2022 ariko yanditse mu Cyongereza bo noneho rero ngo Mironko ngo yaba yaragiye mu rukigo rw'ubucuruzi mu Nyamirambo Nyarugenge noneho ngo bamutera utwatsi ngo urukiko rw'ikirenga ngo rwaba rwaravuze ko ngo mu Rwanda ngo rwaba rwaravuze yuko ngo nta bimenyetso afite ngo ntiyerekana amasezerano yagiranye na Leta y'u Rwanda noneho ngo Mironko ngo yaba yarafashe nyine icyemezo cyo kujya kurega u Rwanda muri East African Community mu rukiko rwa biriya bihugu bya Afurika y'Iburasirazuba ngo niho yajyanye ikirego cye ubwo ni ugutegereza uko bizagenda ariko mu Rwanda ho byaragerageje birananirana bavuga ngo nta bimenyetso ngo afite
ngo byayo masezerano yaranye na leta y'u Rwanda ariko bonje bahakana yuko batagomba kumushyira kora ko leta ya FPL niyo igomba kuriha imyenda ya leta ya Habyarimana donc na leta izakurikira ya Kagame izishyura imyenda Kagame yafashe byo ibintu byumvikana leta nihinduka kuno bakoze rya ntore bibabigira kuriya iriya myenda igeze mu ijosi Kagame ntago ari uzayishyura nta nubwo ari umwana we ntago ari umwuzukuru uzayishyura izishyurwa natwe nabahari wenda nabazo nabuze ukuntu niba bari mu Rwanda bazadufasha kwishyura nabo bazayishyura ariko imyenda kenshi izishyura ariko bazaba barayibiyeho nibura izishyurwa n'abanyarwanda bandi bagize seka kubera ko leta ntivaho leta igumaho iyo isimbuye ugomba gufata ugomba kwishyura imyenda leta babanjirije yafashe ubwo ngubwo rero nuko bimeze nubwo umona leta ya FPL igenda ituka ya Habyarimana ikayituka buri munsi ariko urabona ko bagomba kwishyura imyenda leta ya Habyarimana yafashe ndetse nge nababwira ko hari abantu nge mfite amakuru ko hari abantu na bandi bagira ibyo bagemurira abasirikare mu Rwanda kandi bagiye bacisha makeya bajya muri opposition ko bigaragara ko bamwe bagiye bumvikana leta y'u Rwanda igashyirika bishyura kandi tekereza ko leta y'u Rwanda yishyura amafaranga umucuruzi kamwishyura amafaranga kubera ibintu yagemuririye ingabo za Habyarimana ko leta ntabwo leta ihoraho urumva leta u Rwanda uracyari u Rwanda nubwo wavuga ngo leta ya Habyarimana urayanga ariko ntabwo ibyo imyenda yafashe ugomba kuyishyura niba ariwe wisimbuye byumvikane rero ko mujye mutekereza neza ko ibyo Kagame akora amafuta akora akenshi azishyurwa n'abazamukurikira kandi abanyarwanda nibo bazaya bishyura iriya myenda yafashe ibyo mujye mubyibuka na ziriya ntore dusobora buriya ikintu cy'intore intore hari ikintu burya bajya bagiramo ibintu by'ubujiji nibafata iriya myenda Kagame akayifata yanyuze amafaranga akayatera akajya kuyabika muri Amerika cyangwa akajya kubitsa hehe ejo bundi nitugira ibibazo ifaranga ryacu rigata agaciro uzasa natwe iyo myenda tuyishyura natwe twebwe tutakunda Kagame ni intore zimukunda twese dufatanye kwishyura imyenda usange wenda kuko ko leta nta amafaranga igifite yo kuba yashyira mu burezi gushyira mu buvuzi gushyira hehe usange umuntu wese agomba kwirwanaho leta nta ntikishyurira abanyeshuri ntikigura imiti usange ibintu byarapfuye byarashize kubera ko amafaranga leta yose izabibona icyo gihe izaba yajyana kwishyura inguzanyo leta ya Kagame yafashe urumva twe tuzasufura ariko n'intore zizasufura kubera ko nimbura imiti intore izaba iri mu Rwanda yo izabura imiti waramukunda Kagame ariko yafataga imyenda ukamusingiza ariko imyenda yarayifashe ayijyana ajya kwihisha hanze azaba abayeho neza n'abana be n'abuzukuru be wowe uzasigara uyishyura leta icyo gihe itabasha kugurira umuti itabasha guhemba mwarimu ibintu byose ugomba kubyikoreza wenda itabasha no guhemba abakozi kubera iki kubera imyenda Kagame yafashe ibintu byose leta ikora igomba kujya kwishyura iyo myenda abaturage baberaho ngaho badahembwa batabona imiti batabona amakayi nta kintu kimwe babona angaha rero iyo mushyigikira Kagame mujye mwibuka icyo kintu yuko abamushyigikira ndavuga abantu b'intore mujye mwibuka izo ngaruka mushobora kuzazikorera kimwe n'abandi bose reka ndekere aho ngaho Jean Pierre jamoni ryawo urakoze Edouard ariko ubuzuzeho ntabwo intore zikora hari igihe bakora ibintu batabizi urabona ibintu aya mafaranga tuba tuvuga Perezida Kagame n'agatsiko ke birirwa banyanyagiza bapfusha ubusa ni amafaranga ubundi mu by'ukuri yazakwiye kugira akamaro bari abana be n'abuzukuru ntanubwo ari amafaranga ya Kagame igihe cye kirimo kirarangira ayo agomba kujya yarayariye yakagombye kugira igihe akora saving y'abana n'abuzukuru kimwe n'izo ntore zose ntabwo rero babireba bumva yuko ngo hari igihe uzajya wumva ngo abantu bavuga yenda nka bakayumva Kanyamwasa ngo barashaka gufata ubutegetsi bariya Victoire Ingabire ngo barashaka gukura FPL ngo bayisimbure ukibaza twese wowe n'uwo muntu agusimbuye akakuzanira ibintu byiza biruta ibyo wari ufite ikibazo kiri hirya ntabwo bareba yuko iriya FPL iri kugenda igenda imeze nk'iri kugwa mu cyobo igenda igwa mu mazi ijya mu myenda idashobora kwishyura nabo yagurije abo twavuga muri VUP ntago bashobora kwishyura kandi bamara imyaka ingana kuriya
niba wowe umaze imyaka 28 utegeka ufite akazi cyangwa ufite company ikabita rungutse niyo myaka uribira cyiteze kuzunguka byari koko urumva yuko igisigaye cyayo ari igiki kugira ngo wumve yuko yihagije ntabwo FPL ari ikintu kizahora hiteka byose twagiye tugira intuza ziriya parti za politike uhereye kuri MLND yasimbuye no kuri MDR n'ingoma z'abami buriya ziriya za Karinga n'izindi zazibanjije zose zari ziravaho zikagenda ntago ihoraho abo ntago bitekereza rero njye ndibaza ariko abanyarwanda bajya bagira isomo ngo bige uzajya wumva abantu rwose bari n'abakuruda nka bariya barucago bazi ibyo bintu byo guhakwa no guhakirizwa nyine ntibamenye ntibize ugasanga imodeli ntacyo yamwigishije emerende ntacyo yamwigishije FPL ntacyo iri kumwigisha kuzi uti si abanyarwanda ikibazo cyabo ni ikihe ntabwo rero ni FPL bari kuririmba cyangwa bavuga ngo irakora bizagira iti ntago izagumaho kandi nayo irimo irasaza igihe cyayo kirimo kirayirangira ahubwo cyararenze abo iziriya ntore rero ntago zitekereza yuko ibyo zirimo ari nk'ibintu byataye umurongo bitakigezweho nyura niyo mpamvu uzajya kubona ukabona hajeho nk'abantu nka bariya bamporiki ukamubaza uti se kuba ari umuntu yarizewe ko hari umuntu wirirwaga aririmba ruswa kuki ari we igaragayeho buriya n'abandi tujya tubabona nyine benshi ko ari we wirirwa avuga ati banyarwanda mushyigikira icyama FPL ni umuryango utarya ruswa ni umuryango w'abanyarwanda ariko hajya kumva bya bintu bashyize imbere kudakora ahubwo ugasanga abiriwe babiririmba nibo babikora biriya nibyo tugiye kubona inshuro nyinshi kugira ngo twabonye biriya bya Miss Rwanda bimaze imyaka 10 bihitinga rwose abantu bareba mu Rwanda berekana abakobwa beza nyine ariko tubizi nari mbizi ko biriya bintu byose ari ibipindi ntabwo nyine navuga ngo Miss Rwanda ni ikintu kibi ku isi yose iraba ariko ibintu babikoramo mu Rwanda babikoragamo n'uburyo babitegura ubona ari ibintu bisa nkaho bomeka bitari biko mbese bitari ibintu ari ibintu bitari natirere ibyo byose rero izi ntore ntabwo zibireba ngo zibaze zitese turimo turagana hehe kuko n'ibitekerezo n'uwo minsi yashize ubu urabona bariya basankara na ba Rusesa bagina bose bari mu gihugu bafunzwe bamerewe nabi birababaje ko bafunzwe ariko nyine turakomeza no kubatakambira ngo barebe ko bafungurwa cyangwa se bagira hanze agatsiko rero n'intore ntago bareba ko ibintu byahindutse kugeza ubu ngubu ko bo bari mu marembera kandi uko bari kurembera niko abandi barimo bahinguka ibyo ntago bitekereza ibyo rero Edouard numva tutabitindaho cyane tujya dukomeza tuzwe mu biganiro ni nayo mpamvu twagurutse ngo tubabwire yuko igihe kirimo kirabashirana wicuza n'iyicuze ugaragaza ko yibye nabigaragaze bareke gukomeza kuzana ibintu by'ibipindi mu banyarwanda ubu urubyiruko ruri ubu ngubu rukeneye akazi rukeneye kuzagira narwo ejo heza hazaza ntabwo rukeneye kwirirwa rubeshywa rubabeshywa ngo mu Rwanda ngo bagiye guca ruswa bataciye mu myaka 20 n'ingahe ishize se ubwo ibyo bintu nta hantu biri Edouard nge ndumva twakomeza tukababwira uwumva yumve abadashoboye kugerayo wa mugani ngo marafata batarukira yende umuntu yabivuze akabije ariko rero aho ibintu bigeze ahangaha ni imbyino ya nyuma FPL imibyina ibintu birigaragaza rwose nta ubwo rero nka mironko yenda nubwo ari kuvuga ibyo byo muri za 93-94 ariko ntekereza ko ari nk'ikintu babitse aho ngaho nko guteguza leta izazaho nyine yuko izishyura ayo mafaranga ya mironko azabura nayo ikaba yamwishyura ariko wasanga yenda n'agatsiko abifitemo uruhare batitangira ubaze hakiri kare n'abandi ukazasanga batangiye kujya babaza batizi leta nese ko tabibajije n'imyaka yose ishize ko ni amafaranga atari makeya ariko nanone ntabwo yavuga ngo amaze imyaka 28 ntawe yabaza nese ubundi bwabonye ubushobozi ariko ntekereza ko nabo babona ko agatsiko kari kugenda kugira ngo azasange yena ko gatsiko akazasimburwe ariko icyo kirego kirimo yongera kibyutse yenda niba yarabikoze wa mugani intambara zirwana nka kuri ariko nabambuwe ntekereza ko ari benshi hari abantu benshi batayemo n'ubuzima bwabo atari iby'amafaranga gusa Edouard rero nkaba numva intore zakwiye kureba neza ibyo zirimo zikora niba ari ibintu bibaganisha ahantu heza kuko u Rwanda turimo mu myaka iri imbere ntabwo ari nk'uru twarimo rwose biratandukanye bagomba kubyumva numva narangiza ngushimira Edouard numva ariyo ngingo ya ingingo ngufi cyane turaga ikibazo cy'amazi
mpamvu nuko hari inkuru yigeze gusohoka muri 2018 ministre Gatete uri wagiye guhagarara Rwanda muri ngire ngo yagiye ari ministre w'ibikorwa remezo yaravuze ngo ni inkuru ku itariki ya 2024 kwa kane 2018 aravuga ngo ministre Gatete yemeje ko mu mezi abiri muri Kigali hazaba hari amazi ahagije mwumve neza neza ubwo nibyo nabwiraga abadepite ndeka ndekera ngo aho iyo nkuru nekuyi murabyumvise ni muri 2018 ngo mu mezi abiri inkuru yanditswe mu kwezi kwa kane no kuva ko mu kwezi kwa gatandatu 2018 muri Kigali hagombaga kuba hari amazi ahagije nkuko ministre w'ibikorwa remezo yabitangaje noneho rero turebe uyu munsi rero bihagaze bite uyu munsi tariki ya 16 kwa gatanu bimeze bite ni mu nkuru ivuga ngo wasake ikomeje kuvomera mu rutete imaze guhomba miliyari 19 noneho reka mbasomere gatoya ngo usibye muri inkuru nyine ngo usibye usibye ibihombo mu mikorere ya wasake iri sosiyete icuruza amazi ngo inafite imyenda irimo uzishyurwa mu myaka 10 yahawe na banki ya Kigali ungana na miliyari 17 n'igice z'amafaranga y'u Rwanda n'uwa banki nyafurika itsura amajyambere wa miliyari 400 z'amafaranga y'u Rwanda uyu uzishyurwa mu myaka 16 harimo gusonerwa kwishyura mu myaka 8 ku nyungu ya 2% bo reka nkomeze rero iyi raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta igaragaza ko ikibazo cy'amazi menshi apfa ubusa ataragera ku bakiriya gikomeje kubera wasake agatereranzaba turi mu 2022 bo donc raporo ivuga ko amazi menshi donc yatugatete tugira ko muri 2018 mu kwezi kwa gatandatu abantu bose bazaba barabonye amazi ahagije muri Kigali ariko muri 2021 hagakorwa raporo ivuga ko ngo mu amazi ameneka ataragera ku bakiriya angana na 40 na 5 n'ibice 6% bo igenzura ryagaragaje ko hari aho wasake yishyuye amazi yahendewe ku hagendewe ku bushobozi bw'uruganda nyamara rutanga amazi ari munsi yabwo kuva muri 2019 muri 2021 kugeza ku itariki ya 31 z'ukwezi 2022 ikigo cyishyuye amazi atarigeze atangwa afite agaciro ka miliyari 3,800,000 donc bishyuye amazi abatigeze babona amazi ataratanzwe mbo ngo amazi angana na miliyoni na litiro metero kibe miliyoni 6 bo noneho ikindi cyagaragaye rero nuko ingano y'amazi amazi ya wasake yagabanuteho 10% aho ngaho muhitondeze muri Kigali ngo ikindi cyagaragajwe nuko ingano y'amazi ya wasake yagaragajweho 10% ni ukuvuga ko metero kibe zigera ku 6,392 ku munsi donc hagabanutseho ku mazi ya wasake hagabanutseho litiro 6,392 ku munsi ngo bifitanye isano n'ubukene n'ibikorwa remezo byayo noneho rero ku bw'ibyo gusaranganya amazi mu turere tw'umujyi wa Kigali biracyarimo ikibazo gikomeye aho kuva muri 2018 kugeza muri Werurwe uyu mwaka wa 2022 wasake yari igishyiraho gahunda yo gusaranganya amazi mu bice bya Remera mu byume neza Gatete yatubwiraga ko muri kwezi kwa gatandatu 2018 amazi azaba yarabonetse babyandika rwose ahantu hose mu binyamakuru byose bati Rwanda rwateye imbere bizaba byaratunganye ariko muri 2022 bati wasake iracyashyiraho gahunda yo gusaranganya amazi mu bice bya Remera Kanombe Gikondo na Nyarugenge bitewe nuko akiri make muri 2022 bo ngo nubwo mu bice bimwe na bimwe hari ibyo kwishimira ndebe nubwo mu bice bimwe na bimwe hari impinduka zo kwishimira mu bindi hari aho bakibona amazi kuva ku munsi umwe kugera ku minsi 4 mu cyumweru urumva neza turi muri 2022 harimo abantu muri Kigali bakibona amazi umunsi umwe mu cyumweru kugeza ku minsi 4 mu cyumweru Gatete yatubwiye ko muri 2018 mu kwezi kwa gatandatu
abantu bose bazaba barabonye amazi rero ibimbizanye kugira ngo mujye mumenya ko bari abategetsi byo bababwira babwira ngo ibintu byatunganye tuzabimenya ibintu byose ndabwiye ibintu byose mu Rwanda ni fake nta uko mbibona ikintu na kimwe gishobora ko ikintu gishobora kuba kiri cyo gusa mu Rwanda n'ubuso bwa kiriya gihugu n'umubare w'abaturage batubwira bashobora kuba atariho donc ibintu byose babwiye harimo ibinyoma uyu mutegetsi babwire ngo abafite amashanyarazi naba abafite amazi naba abafite iki umusaruro mwana gutya ibintu byose mujye mushyira akabazo ntago bari byo umuntu wemeye ko wasomye iriya nkuru muri 2018 akavuga ngo oh bimeze neza u Rwanda twese giye kubona amazi meza bigeze muri 2022 hashize imyaka ine yuzuye abantu bakibona amazi rimwe mu cyumweru mu mujyi wa Kigali mu byumba ariko ibibazo ni byinshi angaha nabibutsa bya bindi ibyo uri guverere habitegeko yabonye mu ntara y'iburengerazuba avuga ati hari ibibazo twabonye twakekaga ko byakemutse ariko tugiye mu giturage turabihasanga ibibazo tutatekereza ko bishobora kuba bigihari by'abana bagwingiye by'abantu batagiraho bataha abantu ngo bararana n'inka abantu baba mu nzu zimeze nka nyakatsi ati ibyo byose twari tuzi ko byakemutse ariko ntibigihari ahangaha bibeka iki rero ugiye mu bitabo u Rwanda ruri anavance mu mpapuro rwateye imbere pe ruri anavance ariko wajya kureba uko ibintu bihagaze ugiye kubisubira inyuma ukabigenzura neza uko bihagaze ubona ko ibintu byinshi bavuga ko byakozwe ntibigeze bikora uru ni urugero tubonye na nibyo ngibyo byo mu ntara y'iburengerazuba nabyo twabibonye mu kiganiro cy'ubushize rero mujye mwitondera ibyo leta ya Kagame ibabwira mujye mushyira akabazo kuko leta iriya leta itambutsa ibinyoma byinshi ikavuga ko yakoze ibintu tarabikoze ikavuga ko izakora ibintu yizeza ngo ibizabyaratunganye ariko ari ibintu byo gusinziriza abantu ari ibintu by'igipina mbona ko mu mibare yawe uriteka yubona baravuga ngo ibi bizabyaratunganye ngo ibi bizabyaratunganye muri 2024 bizabyaratunganye donc ibi bintu donc ukagira ngo nibyo ubifashe ko bikubwira waba wibeshye cyane reka ndekira aho ngaho Jean Pierre niyo ngingo yacu ya nyuma abwo watanga igitekerezo cyawe ariko Jean Pierre kandi kantu nashaka udusobanurira hari ahantu inkari nkuru nabonye bavuga ngo Kagame ngo ya ushatse wenda waba nasobanuye ngiye ukayihorera ngo mu Bwongereza Kagame yashatse muri ziriya diri ari amasezerano agira n'u Bwongereza ngo yashatse ko abantu bane cyangwa batanu bafungiye mu Bwongereza ntabwo bafunze bagize imanza zabereye mu Bwongereza u Rwanda rugashaka ko Ubwongereza abo bantu baregwaga ngo ibintu bya jenoside noneho u Rwanda rukabashaka ko hashize imyaka myinshi u Rwanda rubashaka ngo Ubwongereza bubohereze mu Rwanda Ubwongereza bwanga kubohereza kubera ko ngo mu Rwanda batabona ubutabera bwigenga imanza zicibwa mu Bwongereza none nabonye umunsi bavuga ko ngo muri Riyad ari gukorana na Johnson yo kujyana abimukira mu Rwanda nawe afite ikintu ari gusaba Johnson ngo arashaka ko aba banyarwanda bakira imanza byarangiye urukiko rukaba rwaremeje ko badashobora koherezwa mu Rwanda we ngo arashaka ko bamwohereza ku ngufu birengagije icyemezo cy'urukiko icyo kiyo nkuru y'iki Jean Pierre bo iyo nkuru Edouard urakoze nange nayibonye yasohotse muri The Guardian ni buri sigari ikinyamakuru mu Rwanda banga cyane badakunda kubera ko itahura ibyo batekerezaga nyine ni ikinyamakuru gisigaye kivuga ku bintu byo mu Rwanda biriya Kagame aba yatekereje bimurimo hari igihe babyandika mbere y'igihe kuko buriya iriya ni inkuru yibwiraga ko nyine bishoboka ko nabo niko babyanditse ngo niko yibwira urabona twatangiye tumuvuga ko ari umuntu ukunda utuntu twose yumva bamwegereza twose no kwifotoza no kwigaragaza ko ari umuntu ufite ngo ibyubahire cyangwa ukomeye ariko iyo urebye neza nk'aba bantu icyo igihe bahereye niba hagomba kuba harimo ikintu cyo kubatera ubwoba gusa kugira ngo nyine babereke ko badakwiye kwidegembya mbese kubaho mu bwisanzure ni iti ni atera ubwoba nk'uko batera ubwoba abantu bo mu Rwanda ntabwo bitandukaniye
n'abumva ko batera n'ubwoba abo bantu bari hanze iyo dukurikiranye ngewe imana zabo sinarisomye ariko usanga iya leta y'u Rwanda bafitiye jaruzi gusanga ko bashoboye kugera mu Bwongereza bari mu buyobozi ndetse bw'u Rwanda ibyo gusa ntabwo ibyaha hano nta muntu wakabaye yarakoze genocide uzwi yabahamaze imyaka ingana gutya ibyo ntabwo bishoboka rwose iki ntabwo ari igihugu yenda wavuga ngo ubutabera ntibukora ubutabera burakora kandi buragenzura rero iyo ari gusota nka kuriya nyine urabona by'impunzi nabyo babikoze nk'ibintu biri rwihishwa ushobora kubona umuntu nkuri apatera akamwifatira ashobora kuba agiye afite n'abandi nyine agenda yifatira nka kuriya ariko aba nyine ni nko kuba yabonye kamwe abayumva ko bamuhana kandi yabona kamwe aba bantu yatangiye kubasaba bari kuvuga ngo Commonwealth imaze kwemerwa ko izabera mu Rwanda nibwo yatangiye kuvuga ngo ariko ngo nabo ngo bazaduha abo bantu ibyo twarabyumvise ariko Commonwealth igitangira uko twabimenye nuko u Rwanda ahubwo ibindi bihugu byari byayanze u Rwanda rurayi profita rubari rwo rugi rwemera kuzayakira rumaze kuyigeramo rushaka ibyo bindi byo byinyongera byinyongera ariko mu byukuri aba bantu bagiye mu nkiko zirakorwa baraburana u Rwanda rugera naho ruvuga ruti niba mwumva noneho mutabafata mutabatwoherereza ati nimubaburanisha baraburanye n'ibyo bintu byose byagiye babinyuramo ntabwo inkiko z'ahantu ntabwo ari ahantu ari ahantu bavuga ngo urahungira ibyaha cyane cyane nka biriya bya genocide ibyo rero abanyarwanda bose bagomba kuba kiriya bakamenya yuko abantu barengana uko byagenda kose ari mu Rwanda babafunga bakanabamerera nabi ariko hano ntago ushobora kuhihisha mu by'ukuri ngo mara imyaka ingana gutya ibyo ntago bishoboka babivuze ariko ni kwa kundi nyine FPR n'abambari bayo bavuga bati hariya tuhafite abantu hariya hari iki ahantu hose mbese hazi abantu batemera ya mikorere yabo bayirwanye batemeranywa nabo bakumva yuko byanze bikunze hari ikibazo ariko ahanini ni ukwanga kugaragara ni kuriya kuri kwabo banga ko kujya hanze urumva ni abantu babeshye cyane uko twabuze wahuzu nawe urabivuze uti iyo FPR ibintu byabo ni ikinyoma gusa nta kintu cyabo wabona ikintu kiri cyo kiri kizima ni ukuba nyine barya ruswa ni ukuba bakenesha abaturage nka kuriya nicyo kintu tubaziho ariko ibindi byose ubona ko ari igipindi bashobora kwandika ibintu byabo neza wari wabivuze kandi n'abandi bose barabibona ariko kubishyira mu bikorwa ugasanga ni ikibazo bakora ibitari byo bagakora ibinyuranyije n'ibyo banditse ni ibi bintu rero by'aba bantu bavuga bashaka gufata yuko ngo nk'igihugu cy'Ubwongereza niba bihereranye nk'umunye politike nka kuriya bakamubeshya ikintu cyangwa se n'ibi bya Commonwealth ibya Commonwealth ntabwo twabivuzeho cyane kubera yuko bamaze kuva muri Brexit byabaye ngombwa yuko n'inama yaba nyine kubera ko urabona yasibiye kabiri kubera COVID ariko ibafitiye akamaro kugira ngo bapromote mbese intuza zabo value zabo bagomba kugira ahantu babiganirira baratubwiye bati tugomba kuhakora inama tukaganira ku bintu by'uburenganzira bwa muntu butari mu Rwanda tukabaha n'uburyo bwo kugira ngo no kubaha umurongo ubwo ngubwo ni nabwo natwe tugize tuvuga tuti kuba bakora inama mu Rwanda yabo ntabwo ari ikibazo gikomeye ahubwo ikibazo ni uko mu Rwanda nta kigenda value za Commonwealth z'uburenganzira bwa muntu bwo kwishyira ukizana na demokarasi ibyo bintu mu Rwanda ntabihari baravuga ati ibyo turabizi ariko mu bintu bya mbere tuzibandaho nibyo bintu tuzagomba kubabwira yuko badashobora kujya muri Commonwealth cyangwa Commonwealth hateranire cyangwa abayobozi b'ibihugu bya Commonwealth bahateranire bo batemera donc value ni ukuvuga ibintu byamo nshingirwaho by'umuryango wabo mu Rwanda urabizi ni abantu bakibinatinga ni abantu bicana n'abantu bagire gute ariko kuba baravuye muri Brexit kandi bakaba bashaka yuko n'izo value zabo nyine izo ndangagaciro zabo zikomeza kubaho bagomba kugira ahantu ku meza bakicara bakabiganira n'igihugu nubwo cyaba kitabyubahiriza ariko bakakibwira bati mugomba kubyubahiriza kuko niho dushingiye kuko ntushobora kubwira ngo mbese ntiwabwira abakatolika nk'abantu bari popirere cyane nk'ubu twavuga bya papa ntabwo babwira ngo mureke gusenga kandi agaciro kabo ari ugusenga bakambaza imana aricyo iyo eglise yagiriweho gusenga ishyizweho na Yesu n'ibi rero bya Commonwealth ni uko bishingiye ku burenganzira bwa muntu kuri demokarasi
niba urwanda rudashobora kubyubahiriza rero nta bizaba binyuranyije nuko biri nuko ko umuryango wasa nkaho utakiri kugura urwanda rurobrije yo kwikubita agashyi rukabyubahiriza kubera ko nta handi mahe ibyo rero bavuga byo kuba bavuga ngo Kagame yakwitwaza icyo kintu niho kumureba mu mutima w'icyo yatekerezaga bakavuga bati we biriya nibyo byari bimurimo ariko urumva ko ari ibintu by'imitagihe kuba yakwifatira abantu nkuko akababeshya ntago bashobora guterura abantu n'aba bahano n'izi mpunzi bari kuvuga bashobora kuzazijyana ariko byarashakuje cyane ku buryo umuvuduko byariho atari wo bizagenderaho bariya byo kuba by'impunzi nyine ubwo rero niba aratekereza ko niba tangira gutwara izo mpunzi z'inyamahanga zitemerewe kuba hano nabo bazaheraho bakabafata ibyo nyine numva ko aba ari ukwibeshya aba ni abantu mu by'ukuri bavuga ko ari abere kugeza ubu ngubu kubera ko imanza hari inkiko hano bahura n'abavoka bakabaha amadosiye bakabasomera iyo baba batari abere baba barabifatiwe cyangwa barabifungiwe bakabihanirwa ibyo rero ni ukubirukaho gusa ni no kwibeshya kwa Kagame kuriya kundi utuntu yumva abandi bantu batavugwa ariwo wavuga wenyine rero nagira inama abantu yuko bareka cyane cyane abanyarwanda ko amateka yatwigishije byinshi bagombye kureka ibintu byo kubangamirana umuntu akabaho atunzwe n'ibye aho umuntu ari hose yashoboye kuhagera ku mahirwe ye cyangwa ku ngufu ze yakoresheje ibye bikamubeshaho ntintare gutwa abandi birabintu byakagamye kureba guhora asunzwe ibintu by'abandi n'ibintu bibabaje cyane binatuma igihugu cyacu gikomeza kugwa mu bukene urumva barubaka amazu bakavuga ngo ntungu bazakodesha ku ba mukerarugendo batanagira ahubwo abaturage barakennye urumva ibintu byabo ni byinshi mbese santima bafite ni zirenze ibyo bafite imitungo yabo rero ni imitekerereze yabo ugasanga nayo iri no hasi cyane kugira ngo ibyo bintu babigereho bisaba ubwenge bisaba ubushobozi kandi n'ibyo byose ntabyo bafite byonyine nko kuba uvugwa ngo ugiye kuzana impunzi abongereza bananiwe ngo bajyane mu Rwanda mu by'ukuri n'ubwenge buri hasi cyane munsi ya zero ubwenge buri munsi ya zero nta muntu w'ukwisi ushobora kubwemera uretse Kagame nyine n'abo bantu yabishyizemo nabo mu nyungu zabo za politiki ariko bidashobora kumara kabiri kandi nta n'umuntu muzima uzabyemera uretse abo ngabo bashoboye kubeshya igipindi nyine cyarabafashe kuko urumva nabo iyo turi muri mu gukora bimwe nabo bari gukora ibindi ntago rero wabazitira kubera ko nabo ibyo babakora babikora mu ibanga ryabo ariko hari ibicamo kubera ko baracyarya n'iriya misoro y'abaturage baracyarya ziriya mfashanyo zihabwa abanyarwanda bazishyura zishyurwa n'abana b'u Rwanda nuko ni ukuvuga ko igihugu cy'u Rwanda kirimo imyenda abana bari kuvuka ubungubu bazishyura leta iriho ubu ya FPR yirirwa itagaguza mu bintu bidafite akamaro ibyo rero Edouard ndumva ari ukubyitega ariko nanone tukamenya yuko ikipindi ikinyoma kiriya FPR cyahageze imyaka 28 abantu babana nacyo ni ibintu bibabaje cyane ariko bakwiye kumva yuko ibintu byose bigira iherezo numva rero Edouard narangiriza aho ngaho urakoze indi nyimo ntabwo nayivuzeho cyane ariko ubwo wari wanayivuzeho muri make urakoze cyane wasezera kuba twumva tukarangiza Jean Pierre ya nibyo urakoze cyane ubwo narangiza ngushimira nshimira abo twari turi kumwe cyane cyane Serge na Chantal bakomeje kugira ngo amajwi agende nshimire abazadukurikira n'abadukurikiraga ariko kandi mbasaba ko abantu be gucika intege beri kuvuga ngo kabaye ngo ibintu byacitse ibintu biracyari uko byari bimeze FPR igomba kuva kwizima uko byagenda kose hari ibintu byinshi bigomba gukorwa ikava kwizima abantu bose buri wese aho ari ye kwicara ngo yicare gusa nge nicyo kintu saba abantu bose ntabwo niba dufite abantu bafunze turafite abantu benshi cyane bafunze ziko dufite abantu nk'abariya ba tuvuge duhere kuri ba Karasira bariya ba Cyuma aba koloneli bafunzwe batombuye abagamba bamaze imyaka n'imyaka muri prison barengana tubonye aba bagiyemo vuba aba Theo n'abandi benshi bari gufungwa bari abadamange ni benshi noneho birarenze urabona barimo uretse ko bampora icyo bimenya baramugiriye faveri kubera ko yari umuntu wabo ariko urabona n'aba bantu bakoreraga biriya bintu by'abaminisi twavugaga nabo ngo bari muri prison ntawe uzi niba nabo bazabafunga nk'uko wa mugani bafunze bacyuma ntawe ubizi
ariko agatsiko kari kujya gasenyuka abantu bagomba kubimenya kandi kisenya biri abavuga ngo umugezi w'isuri urisiba ntabwo uyu urisuri igera ugasibaho naho wagomba kuzanyura heza ubwo rero abanyarwanda bose tugomba kubasaba gukora uko bashoboye buri wese ntiyicare aho ari hose icyo ushoboye gukora ukagikora icyo ushoboye kuvuka kivuga inama ushoboye gutanga ukayitanga n'amikoro ntibabye ngo baryame nk'abageze iyo bageze ibyo ntabwo ari byo tugomba kugira igihugu natwe nk'abanyarwanda tugomba kugira igihugu tuvukamo abasekuruza bacu bakuriyemo cyitwa u Rwanda njye numva ari aho narangiza nshimira umuntu uwo ari wese ugira icyo akora ariko tubasaba n'izindi nkunga kugira ngo dushobore gutsinsura ibi bintu bimaze imyaka n'imyaka mu banyarwanda ibyo urakoze cyane nawe ubwo nawe ngushimiye ubwo naho ubutaha urakoze cyane Jean Pierre kubona waje kwifatanya natwe mu kiganiro baduhaye ibitekerezo byiza nk'uko bisanzwe ubwo natwe twifurije ibihe byiza ugire amahoro n'amahirwe Imana igumane nawe n'umuryango wawe ubwo turabona n'ubutaha abanyarwanda badukurikiye bose turabashimiye tuhera kuri Serge na Chantal badufasha kubanga ibyuma dukurikizeho abakunda ikiganiro cyacu badavema kudukurikira mwese turabashimiye ko mwadukurikiye umunsi icyo tubabwira gusa Kagame nuko iriya feri nabonye hari ibinyamakuru bivuga ko ngo bashaka kuzana impunzi nako ziri abari mu kira 50 ngo bashaka kujyana mu Rwanda twe kwenda ari ibintu bikiri mu nkiko ariko ibintu byitwa media abantu bagomba kubyitondera abantu bagomba kwitondera kubera ko biriya bintu ushobora kubona impunzi 50 noneho bikagira impact ikomeye imbi cyane muri media ku butegetsi bwawe ku buryo ushobora kunguka aya amafaranga y'impunzi ugahomba aya bamukerarugendo donc nubwo ngo bishobora kuba kampanye mbi cyane bishobora kuzana isura negatifu ku gihugu cyawe kubera ko ni ibintu sinzi uko bizavugwa kandi bivuge muri santire negatifu berekana ububi bw'u Rwanda n'ibiki byose noneho bishobore binyure mu media menshi cyane mu mateleviziyo mu binyamakuru bisakara ukuntu abantu bo muri Afghanistan bajyanywe mu Rwanda bo muri nako muri Iran muri za Liban aho ngaho no muri za Syria bajyanywe mu Rwanda no muri za Iraq ni ikintu kizaba kidasanzwe bivugwe noneho u Rwanda rumenyekane ku menyekane mu buryo bwo negative ku buryo na baba turize bifuzaga bishobora kuzagira influence bika influence nabi nabo baturize bakabana gabanuka kubera ko bakoze iyo gafe bakoze iryo kosa donc ikintu wenda amafaranga ibihumbi 120 niba ari miliyoni 120 simbizi barangamiye ariko ashobora kuzatuma kuzagira ibindi yonona kuri isura y'u Rwanda ku buryo kuzabirepara bizabagora voilà nuko nicyo navuga mwese rero abadukurikiye turabakunda cyane kuri radio itahuka mugira amahoro ni kabagira Eduardi ubategurira ikiganiro cy'imibereho mibi baturage yakanakibagezaho mugira amahoro y'Imana ubwo naho buta Imana bane namwe neru inanga yanje ngo namagane cyane giya cyago cyaje kuri mbura rubanda ndavuga cyago gitegeka rubanda gutema imyaka yabo nigihe turi ingendo kireke rubanda rwiyoze mu mirire dore abaturage kirica kikabambura ndetse n'amasambu kigasenya amazu yabo bakarara mu bigunda cyo kirara mu mitamenwa